Igitondo cyiza bakunzi ba City Radio tubifuriza kugira intangiriro nziza z'ukwezi kwezi kwa kane tariki ya mbere z'ukwezi kwa kane tubahaye ikaze muri City Sports uno munsi twizere ko umeze fresh je ndiho ndakomeye ubwo nabandi tudatekereza ko gutekereza byiko burya twese turakumenya ko mbona musa n'abadigadiga turi tayari twese ariko nanjye nuko mbona rwose nuko wenda babihisha ngo njye mbakangura neza muziko hari igihe mbakubita ikibazo cyoroshye cyane kikabananira ariko ufite n'igisubizo uwitwa aho ufite igisubizo nanjye nkubaze ikibazo kikubirindure ngo wowe ko cyoroshye ntukamba ntugafite mu gikomere bandi ubaze icyo nanjye nikubaze mu kanya urakibuze icyo ngicyo aricyo kutubaza ariko by the way tunifuriza ubwo igitondo cyiza badukurikiye bose barimo n'abakristo ubwo cyane cyane abakristo ariko n'abakristo gatolika gusa nasubize katigisi mu bundi reje warayize yose yezu yaremye ukarisitiya ryari sigiye yiremeye bo ntukizi yego ko mu seminari basamaha cyo bita muri gihe cya last supper barimo basezeranaho rwose ryari nyine ubwo ibyo bintu muri katisi muzo byanditsemo cyangwa ko ari muri last supper kuri rya funguro rya nyuma nyine cyo kuwa kane ngai kwa mbere ari kuwa kane ni mugoro kuwa kane ni mugoro azaba mbwa muri baravuga akora ku karisiti yemye ukamva kata gukora karisiti bashumugata umugato rumanya kandi nta gushidikanya Yesu ari mu karisiti ya rwose rwose pe nubwo ngo Yesu yaremye karisiti ya kuwa kane mutagatifu ari budupfire niko basubiza ubundi ugahita ubona atanu kuri atanu nk'abakatejisite bo nibo bahita babyumva neza uvuze ati muri iyo ni kuwa kane w'iyo wikendi yabambwe mose Ndiyo wari bosanze kandi ntabwo zibazemeye buriya oya impamvu bosanze ariko yumvikana irumvikana ariko nabonye mu bijyanye na katikisi mu wamugani ni ugusubiza umuzungu witwa Pauline Rupias muramuzi rukigana yakoze iki nyine kuki album mateka rukigana kuki amana nyine amateka amugarukaho y'u Rwanda nkande ntuza siyo yabirinduye se yabirinduye uri yaba mwita rukara rwa bishira niyo ukubise urwo none umwana ugivutse mu bitevoro none se nanje nkubaze izina rye twa rugaravu ryakomotse kuki rugaravu itiza kari ahubwo musuhuze rugaravu rugaravu ndumva nawe nzi yari umuzungu twa Deborah Grave ese none abanyarwanda bakaba bati ni rugaravu ahubwo se mwari muzi ko buriya iyo umuntu anyagiwe n'imvura ashobora gukuramo B12 vitamine buriya vitamine ya B12 iboneka mu mvura mu buryo buri natirere iba mu mata kugira ngo abantu bajye bashobora kwiyangiza iyo imvura ikunyagiye ukuramo vitamine ya B12 igihe wanarwara ahubwo oya nakurwara ahubwo iyo vitamine abantu bajya bagira gutya bayiporofite kandi tugirwa inama yo kutinyagiza na za meteo ko bikuru uri inkuba kuriya winyageza ugaba n'umunsi y'ibiti ishobora kukwanura da ubwo ariko tunasuhuza abapagane bose badukurikiye banizize umunsi wo kubeshya kuri uyu munsi ku itariki ya mbere z'ukwa kane ubundi bawita umunsi w'ubusazi ni umunsi wo kubeshya abantu barabeshya ariko abasanzwe banabeshya hari umuntu wigeze kumbeshya ku munsi wo kubeshya twita twangana n'ubu ntitongera kuvugana ikintu cyari très grave ubu ninde ngo nzabahuze se ntabwo waduhuze ngo bikunde umuntu igiye kubera ko simbeshya mu buzima bwanjye ntabwo ubeshya ariko ndakwindicecekeraho kugira ngo mbeshye umuntu nubwo rero yambeshye bihita bisa n'ibinkomerekeje kandi hari igihe umuntu akubeshya ntanagaruze akakubeshya byembyeyo kuko uzarebe n'inkuru zisohoka ku munsi wo kubeshya uyu nyine witirwa wo kubeshya ya mbere z'ukwa kane akenshi zisohoza kukubwira ko nyine zigenda nyine uno munsi buriya bari inkuru pe ubona ko ishobora kuba inakomeye ariko bigasozanya no kubeshya agasoza kukubwira ko bijyanye n'umunsi nk'uko uyu munsi muri Kenya hasohotse inkuru ivuga yuko Kenya ngo yikarifiye bahagaritse ngo Komore ariko nyuma basoza avuga yuko babeshyaga muri Afurika y'Epfo nabonye bavuga ko hari umunyamakuru wahawe gutoza ikipe y'igihugu kandi ko perezida wa federasiyo yihanije abantu bose bakomeje kwijujutira umusaruro akabasaba ko niba bumva babaye bategereza amatora ntibazongere bamutore ariko nayo yari ikinyoma cyambaye ubusa kuri uyu munsi rero mu 1930 nibwo BBC yashyizemo ikinanga cy'amakuru irangije kirangiye iravuga iti nta makuru dufite uyu munsi
wari umunsi wo kubeshya nabo barawukora mu 1930 ari zamani kera cyane ikera urumva nagiye na kimwe kidasiga bahe ikinyoma naho se nabwo abanya babyukanye ibinyoma ariko umenya arabakunda agasembe cyane uzikora no iba ari konje umunsi wo kubeshya bitaho testa muri Ukraine niho bonye ubundi ntandi hano ku isi bagashyiraho konje Ngira ndo ndakubwira nti wakunda gasembe nta bonye bavuga ko babyuka bavuga ko ngo guture dufunguye tubari ngo twemere gukora amasaha 3 ku munsi fungura mu kubita cyitwa fine yatanze bana mutware mu ntuzo nabo ko reba imbere yose ndongera kugwa waratangiye 1394 urumva ko n'imyaka n'imyaniko irashize abantu bawizihiza hirya no hino ku isi ngibyo ngo rero tunasuhuza abantu bavutse kubwira tutimeze bite ni benshi bavutse ku itariki ya mbere mata ya mbere y'ukwezi kwa kane ni benshi pesins kuna nabarangiza harimo ngabo nziza Jean witwa Leandrima Imenagitero Poncier Rutayisire Arlen Sibeza witonze Giri Albert Muvunyi Herve Mutarugera Philippe witwa Nige na Asumani nwa Sefiona Wimana Aisha Musonera Fred Yakaremye Vicente undi twiyakaremye ni Kamina Vincent Kabarisa Valerie Nshimimana Tiemusa bose bagize anniversaire bavutse tariki ya mbere mata Usabuwera Jean Dodier na Sikubwabo Charire uramuzi se Sikubwabo Charire none nsaba Leonci na Ngenzi Nadia irakiza Bienfait Nyirabarame Bina unditwa Barubine nuko bari hina bakamwita Bina Muhuza Joyeuse Melissa Kamanzi Ruhongeka iri kwitwa Nyiraneza Immaculate ikuru kwishaka Théophile Werarisi Mugema Ngango na Barame Abubakar ndumva ushobora kumuzi Flavien ndebwa n'Imana nagirishema Moise ndutiye Emmanuel na Ntirandekura Ferdinand nizera ko mwagize anniversaire nziza cyane imwiyime njyewe mfite Filemo irareba Mizero Irene Muvunyi Herve Joseph Ndagijimana Muvunyi duhurije na Theodore Muhoracyeshye okay. Nanjye mfite Irakoze Pato Paterne nkagira Iriza Shania nkagira Ukwitegetse Matayo nkagira Ntegeye Intwari Elia ndetse n'uwitwa Musinga Olivier okay. Kanyize ni ubura mu anniversaire kugira ngo zive mu nzira anniversaire tujye mu ba sportif ahubwo tudatsinze hano mu Rwanda haruhari oya yaba ntawe hanze ubwo twahita duhera kukira twahera ko sportif ni benshi na anniversaire witwa Yavier Irureta yavutse muri 1948 arashaje cyane ariko disi umuntu arasaza urebye Yavier Irureta muri 1973 ifoto akunze kugaragaza kuri Wikipedia ko ni umuntu rwose umusore utagira uko asaba mugani wa Rugamba Sipiriyani ariko ukawugeranya na Irureta w'ejo bundi ufite uruhara ubona agenda bikomeye n'ibitabo byinshi biba bibabaje Irureta yakinyeho umupira aza no kuwutoza ariko yamamaye cyane igihe muri Deportivo La Corogne yayitoje hagati y'1998 na 2005 mwibukiraho iki Yavier Irureta mu myaka ibihumbi muri za bibiri hagati ya 2004 gutyo nibwo ikipe ya Deportivo La Corogne yamamaraga cyane muri Champions League ndumva yagize yatwaye igikombe cya shampiyona rya yatwaye shampiyona irimo ba Nordine na Ibet n'abandi nabaro imakai hari harimo Alberto Luque harimo Roy Mackay harimo na kunundi mugabo wari umuhanga harimo Walter Pandiani icyo gihe rero ntoze na Jacques Songo umunya Cameroon yujuje rimwe imyaka 73 uyu mugabo iyo cyo gihe buzi ko Mirasi yabateye bitatu babaza Karoncero tutozaga Mirase niba agiye kwitegura umukino wo kwishyura avuga ko ntacyo uteguramo ko match yarangiye ko ahubwo agiye kureba match ya Real Madrid na Chelsea izakomeza akabanga agiye gukoresha imyitozo igendeye kuyakomeza muri zebyiri kugiye kuko abone iyo byayirangira ariko muri ku mukino wo kwishyura bamuteye bine byihuta cyane byihuse na Manu yo ndivara ikubise bingahe kuko icyo gihe witwa Roy Mackay rukanyije witwa Rambran amuturutse muri centre mu kibuga kugera mu izamu Irureta rero numwe batoza bakanyujijeho rwose myaka yo hambere yagize anniversaire ya 73 kimwe nitwa Alberto Zaccheroni wavutse ku ya mbere mata 53 n'umutaliyani utoza yanatojeho amakipe nka Leta Zunze Ubumwe za Barabu Ubuyapani yujuje 38 Zaccheroni ndumva umuzi Yuko Ibarra yavutse muri 1974 wahoze ukina inyuma iburyo mu makipe nka Monaco umuzi muri Monaco yagize finali ya Champions League
yitwa rero Yuko Ibara ubundi n'umunya Argentine wavutse 74 undi yabari Clarence Sidorfe Sidorfe yavutse 76 ariko n'umwe mu bakinyi babahanga babirabura mperutse kubona umupira wutegeka cyane amashoti yarafite ishoti yashaka ko yarekura muri yujuje ne n'itanu kandi kaza ari komeye atoza Cameroon yatojeho Cameroon afite n'umwe hari ko kuba yatwaye Champions League nye mu makipe ane atandukanye niwe wenyine kuko yabikoze muri Ajax 95 Real Madrid muri Madrid za 98 muri Inter no muri Milan muri Inter yararimo oya subira inyuma urebe muri Inter yararimo no muri Arsenal ndumva atararimo yabari mu makipe atatu huko atatu yabari Ajax Real na Milan Inter yarimo Cambiaso hagati ndi nindi wari mura Inter ntago yararimo kuko yari yarayivuyemo muri Ajax yari yitwaye 95 batozwa na Van Gaal muri Sampdoria aho yanyuze ntibayitwaye muri Real Madrid baritwaye muri Inter rero Murenteri ntabwo batwaye Champions League ubwo icyo giharimo Murenteri ntibayitwaye kuko Inter domi yagitwaje ubundi 2010 Inter yashyimo ari kumwe na Ronaldo ni kera uyu ahubwo yayitwaye niwe mukinnyi watwaye Champions League eshatu mu makipe atatu atandukanye Yes rero uyu nguyu yigeze muri 2009 ya Sidorfe yagize yagiranye amaze gurana na Nelson Mandela muri 2009 yahise atumira inama n'abanyamakuru ikiganiro n'abanyamakuru atangaza yuko abaye umumambure wa Mandela Foundation aho yarasanze Patrice Motsepe uyoboye CAF uyu munsi ndetse n'uwahoze ari perezida wa Amerika Bill Clinton Sidorfe yubahwe ku myaka 45 umwe bantu bakanyujijeho kabisa yatwaye ibikombe byinshi pe undi wageze anniversaire yitwa Aligo Sacchi yavutse muri 46 yabajije 75 Aligo Sacchi batamuzi ni umutoza nawe ari umwe watoza w'abahanga babaye mu mateka ruhago pe ahubwo akagira ibyago resulta nyuma akamugize nk'uwa mbere mu wa mbere ugasanga ntayigezeho kuko mu finale y'igikombe cy'isi 94 burya ni watozaga ubutaliyani Baggio atera penalty bavuyemo batyo ariko nawe uyoboye Aligo Sacchi ariko wavubutse muri 46 agatoza amakipe anyuranye harimo ya Mirase bivugwa ko yaba ariwe muntu washoboye gushyira hamwe ikipe akaselectinga ikipe y'ibihe byose kugeza kuri uno munota abantu basesengura Mirase ya sezo y'89 niyo muri 90 yatozwaga n'uyu Aligo Sacchi bigaragara ko ariwe ikipe nziza y'ibihe byose y'intoranwa irimo abakinnyi bagiye batandukanye ba Franco Baresi ba Alessandro Costa Curta ba Carlo Ancelotti abitwa bano ba Hollandi Marco Van Basten Rudi Gullit ndetse na Frank Rijkaard yari ikipe isobanutse na Roberto Donadoni by the way bari barimo iyo kipe rero bavuga ko ari ikipe nka Crebe urebeye hamwe kavuga ati se yamanuye kirya gihe ya Cristiano ntiyari iryanaga yari Arsenal itaratsinzwe ntiyari ikomeye ese ya Barisa ya Guardiola byari byoroshye ese Bayern ya Lewandowski wenda ya Yupu ntiyari ikomeye ariko mu by'ukuri Mirase y'inane n'icyenda 90 iyobowe n'umutoza Aligo Sacchi yari ikaze kuko bareba raporo de force iwabo kuko yari ihanganye na ba Maradona burya bakajya nibura ibyo yakoraga no mu rwego rw'isi iyo niyo yari ikomeye ikaba yarashyizweho na Aligo Sacchi wagize anniversaire ya 75 n'ubu aracyahumeka ndumva rero ari ibyo byaranze siporo icyanyuma na nyuma yaba ari anniversaire y'umukinnyi w'ibihe byose mateka handibare bita Ivano Balic umwe mu bakinnyi barimo bashakishwamo ikamba ry'ikinyejana cya 20 mu mukino w'intoki wa handibare twamwumvaho gato rero duhita tusoza ibyaranze siporo ku munsi ariko uyu munsi Frank Puskas yaravuze yavuze ko uyu munsi itariki ya mbere y'ukwezi kwa kane mu 1927 ise umubyara yitwa Frank Puskas Senior noneho uyatwaye Ballon d'Or mu 1966 Puskas yubahwe dariga eshanu muri Real Madrid Puskas yitirirwa muri 2002 yitirirwa stade nkuru y'igihugu cya Hongiriya uzi ko atsinze ibitego 84 mu mikino 85 mu kipe y'igihugu niwe muntu mu kipe y'igihugu aho ufite resho iri hejuru cyane ugendeye ku mikino n'ibitego yatsinze n'uko bujya kongera bujya ufite rank rya major mu ngabo za Hongiriya ubwo twazaruwe no kunamwumva mu cyegeranyo cy'umugoroba twazaruwe ko muri 2006 yaje kwitirirwa ikibuye icyo bita asteroid bino bibuye babizerera muri Nivelle yaje kucyitirirwa muri 2006 kuri Christian
Sazneski wari umwarimu muri kaminuza ndetse n'umushakashatsi mu bumenyi bw'ikirere. Si byo gusa kuko wibuka ko anitirirwa igitego cyiza cya buri mwaka. Burya ikamba baha umuntu watsinze igitego cyiza ku isi yose umwaka muri uwo mwaka gitwa Puskas Awards. Giheruka cyatwawe no bita Heng Min Son munyakuri yawe ukinye Tottenham. Frank Puskas turaza kumwumva pe. Ja. Mu kigenyo cyo kumugoroba. Reka twumve Ivan Obalik numwe mu bakinnyi b'abahanga babayeho muri handball akaba yaragize anniversaire kuko Ivan Obalik yavutse mu 1979 n'umukorowate. Yes, ni mu segonda make turaje mu kanya. Muri abo bakinnyi harimo Ivan Obalik. Ubwo ishyiramwe mpuzamahanga ry'umukino wa handball IHF ryakoreshaga amatora bifashishije murandasi kugira ngo bamenye umukinnyi wahize abandi mu mateka y'uyu mukino. Amajwi menshi yahawe Ivan Obalik. Mu gihe cye cyose yahawe ikamba ry'umukinnyi uhiga abandi mu mukino wa handball inshuro ebyiri mu rwego rw'isi. Anabo umukinnyi ntashyikirwa mu marushanwa y'igikombe cy'isi mu bagabo muri uyu mukino hari mu mwaka w'2005 ndetse n'umwaka w'2007. No ku mugabane w'u Burayi yari gaheza mu mwaka w'2004 ndetse n'2005. Na gatandatu yari no mukinnyi wa mbere mu buryo budashidikanywaho wo muri La Liga Championnat d'Espagne imyaka itatu ikurikiranye hagati ya 2004 ndetse n'umwaka w'2007. Nubwo Ivan Obalik atakunze kugaragara mu makipe akomeye cyane mu rwego rw'isi mu gihe cyose yakinaga, uburyo yasatiraga izamu n'imijugujugu myinshi yashakaga guca inshundura byatumye abakunzi b'umukino wa handball hirya no hino ku isi bamuha agaciro. Ivan Obalik yagiye ahabwa ikamba ry'umukinnyi uhiga abandi marushanwa atandukanye akomeye nk'igikombe cy'u Burayi gihuza ibihugu mu mukino wa handball mu mwaka w'2004 n'amarushanwa y'umukino olympique muri uwo mwaka mu marushanwa ya shampiyona y'isi y'ibihugu muri handball mu mwaka w'2005 irushanwa ry'igikombe cy'u Burayi cyo mu mwaka w'2006 ndetse n'igikombe cy'isi cyo mu mwaka w'2007. Nubwo yagiye yegukana ibyo bihembo nk'umukinnyi w'umuhanga ku giti cye, ariko kandi ubumenyi bwe bwafashaga cyane muri rusange ikipe y'igihugu ya Croatia. Dore ko icyo gihugu yagesheje umudari wa zahabu mu mikino yitiriwe inyanja ya Mediterane mu mwaka w'2001, akongera kubahesha igikombe cy'isi mu mwaka w'2003 ndetse n'umudari olympique wa zahabu mu mwaka w'2004 nk'agashingura cumu, yongera kubahesha igikombe cy'isi cy'umukino wa handball hari mu mwaka w'2006. Mu gihe mu mwaka w'2005 ndetse n'umwaka w'2009 Croatia cyari igihugu cya kabiri mu rwego rw'isi kibikesha ubuhanga bwa Ivan Obalik, emwe no mu mikino ihuza ibihugu byo ku mugabane w'u Burayi mu mwaka w'2008 ndetse n'umwaka w'2010. Byanarangiriye aho kuko no mu mwaka w'2012 n'uw'2016 marushanwa yo ku mugabane w'u Burayi ahuza ibihugu nabwo Croatia yageraga ku mukino wa nyuma. Bigeze mu mwaka w'2010 ishyiramo mpuzamahanga ry'umukino w'intoki wa handball IHF ryateguye amatora hifashishijwe murandasi kugira ngo bamenye umukinnyi wahize abandi mateka y'uyu mukino. Balik yari umwe muri batatu batekerejweho hamwe na Nikola Krabatic ndetse na Talant Dushebayev. Balik yaje kwegukana iryo kamba n'amanota 48.7%, atangazwa nk'umukinnyi w'indashyikirwa mu mateka y'uyu mukino. Nubwo ariko abakurikiranira hafi umukino wa handball bakomeje gushidikanya kuri ubu bukana, dore ko nyuma yo kwambika iryo kamba umukinnyi mukeba w'ibihe byose Krabatic hari byinshi yakoze bigaragara ko ayo matora yongeye kuba ubu noneho yamuhiga. Hanyuma dusoza kubyaranze uyu munsi mu mateka, tunifurize isabukuru nziza bwo nashimira Regis n'umunyamakuru mugenzi wacu kuri Sana Radio atwunganiye ko bitagatsinze Veniste ni kapiteni w'ikipe ya Peri ya Vole ino kwitegura guhagararira u Rwanda mu mikino ya Afurika ya Champions League ya Vole yavutse uyu munsi. Okay. Ni umusore w'umuhanga cyane, kiro uzabaza abantu yakubise ibiro gatsinze rimwe abantu bo kubakira Vole ejo kuko n'umwana ukiri mutoya kandi n'umutara mu w'inzobe w'irugisaka rumwe urugisaka ndume wize mu seminari duwayo bavutse mu seminari ahubwo nduri bagatsinze ibitwa ba Marisiale nuri ya na mu seminari cyo kwiga hanze hari no bita DLA uri nawe uri gukina hanze y'u Rwanda ubu ngubu n'uyu mutara mundi wese kandi w'inzobe kwa bagasa barona dise muvara Ni numva nta kibazo bakiri bato. Hari undi mutaramu w'inzoga kwita ibiro. Umuri wa Gisagara, minsi yashize wagiye no gukina muri Suez Canary yo mu Misiri. Ntabwo yasubiye. Eh. Yasubiye no barasubiye mu Misiri. Yaje yanyibutse nawe ko n'umukunzi wa Vole. Nta ngira ncitse. Kandi Yaje yise dusabare rwose. Tuziranye na telefone ndayifite ubwo sinzi ukuntu iyi nyine. Reka reka. Ubwo rero gatsinda ze kuryoherwa n'uyu munsi wewe. Kandi yavuye no muri APR nawo. Eh, nawe n'umushinge n'umushinge wa Pitwa ndee. Iyi we nimero ya mbere. Eh. Pitwa ndee. Arigizina ngo ricaho abantu bose. Twande di. Arakubita ariko. Eh, numuhanga. Umuntu uzi uwo mu mwishyaka wa Gasongo ukina Vole, uvuye muri APR akajya muri Gisagara akaza kuva akajya muri Suez Canary yo mu Misiri. Yigaragaze atubwire rwose uwo musore w'inzobe kubita ibiro byinshi cyane.
Eh. Subu yitwa nde. Uyu mushaka mugi nkubwira ko ariko ni wa Yikrif cyane. Eh ni wa Yikrif. Urakoze Regis. Dusenge wa Dusenge wa Yikrif. Eh ni wero gose umusore ngo wanyaru wihariye. Eh cyane. Hanyuma ubwo ndi twanasorezaho no mukunzi wa Rayon Sports ukomeye cyane witwa King James. King James ni yavutse. Yavutse. Yavutse cyane. Hari indirimbo ye insetsa cyane y'urukundo rwo mu ishuri. Mu ishuri. Eh akoze kubambaye ndi. Ariko mutinya. Akajya kumwongereza amasahani. Rero rero rukundo rwaho. Mpamvu mwebwe mushobora kuba mwebwe muri muri abasanzamuru. Twebwe nk'abantu twari tugiye twigize iteme y'inkundo, zira nkundo twagiye tuzibaho. Bivuga kukunda umuntu unamutinya. Umva mutaho. Ariko birabyabagaho cyane. Ubona ukihisha. Cyane. Ku buryo mwajya guhura nko muri umuryango wa refe. Kandi muri dore ukamufuhira umuntu umuvugisha bikabye ikibazo ariko we utanabimubwira. Nawe kandi akaba harabibona. Mwamugiye kurya ukarya ubitamanuka. Kandi rarukundo ni rwo rwenye rwo baririmbye mu kisope ngo rukundo mama. Ni rwiza cyane. Yaba rwaramba kade se nirushere. Yaba mayarenye. Rukundo ashiramo byinshi. Reka gisope ndashaka kuzagi n'ikisuku kuko nzaba ndi mu bahanzi. Ndashaka kwibagiza abantu bari bamwite nawe Gustine. Azakubitika nawe ubundi uzaza kukureba. Uzafatanya nande se. Cheka n'ujya kwiga. James rero bamere neza cyane. King James, King James uryoherwe mutara. Kumenya tajya nawe aba mu bintu byitanduka bya mapifu n'ibiki. Ndaka nta kavuga. Yibera mu buhanzi bwe gusa. Wala nawe ufite character niko mbibona meze nka ba Tom Cruise. Ni umuntu yibera mu buhanzi business. Wala ni businessman. Ariko aba yiturije rwose no mu buhanzi ufite discipline. Ufite umunsi wa karindwi. Eh harya buriya no mu divaniste. Cyane. Eh. Ubwo rero aze kuryoherwa pe. Ashobora kuba akina na muto by the way. Eh nabakuze. Cyane cyangwa kuriye nzira. Akina nko mu mavubi twa tukiba ati yakumbira agahamagarwa ntaribi. Kuri tayaringa se. Yes King James rero. Ubwo ufite n'akarimbo. Undi se umwami James wabayeho. Wabuvugwa nko mu za bibiri na hehe. James se wundi mu ki. Shaka kuba ariho. Umwami Yakobo ntawe yabayeho. Umwami Yakobo nawe. Yakobo ngo nonya nawe. Yakobo. Ari umwami ariko ese ubundi uriya Yakobo bavuga ko Imana ari ya Isaac na Yakobo uwo Yakobo yakoze iki cyangwa nuko ari mu munyine muri genealogy mu bisekuru bya Yezu Yakobo niwe wakomotse ya miryango umwami James ngo yabayeho muri za ikosi ngo yaranakomeye cyane yari kugahora agatsindwa imigambi yakubitaga hasi hano ba James benshi James wa gatandatu na James wa mbere yo muri ikosi muza 2500 yes ubwo ni King James twe tubikomojejeho rero tu uvuga ko yagize anniversaire yes yes Tom Transfers akadomorawa company iyi societe ikodesha amamodoka hano mu Rwanda by the way ni nayo yacuruza ishobora kuyituma imodoka rwose bakayikuzanira ariko mu gihe batarayikuzanira uba baguhiye ubugendamo ikaba rero nakodesha amaparitema meza cyane yujuje kila kitu hirya no hino mu mujyi wa Kigali no mu gihugu izi modoka zimvabura rero bakuha cyangwa se ushobora kubatuma bakazikugereza hano baba bafite na garanti baguha na garanti y'amezi atandatu kugira ngo bajye baguha na assistance technique aho uherere hose mu gihugu ibiciro byabo byo benshi bavuze ko ari byiza baguha ushobora no kubagura ikintu nabo cyangwa gushaka investment opportunity ubasha kugura nyine imodoka bakayiha akazi imyaka ibiri wewe kugura nayo imodoka itubwira ati muhite muyimpera akazi imyaka ibiri ibikora akazi kose wabahamagaraho telefone yabo 0781 7981 47 cyangwa se ugasura urubuga rwabo ari rwo wayishata akadomo Tom Transfers bifatanya akadomo rawa bafite na promotion izarangirana n'uko kwezi turimo iyo promotion yabo nuko ngo baguhereza icyumba cyiza cyo kubamo ndetse n'imodoka nziza yo gutembera mu mujyi wa Kigali byuje byose amadorari 45 ku munsi cyonyine rwose ibyo byose wabigeraho ko ufite itoto guhora ni itotoro ni ubukangurambaga bwa wa mushinga bita RDDP Rwanda Dairy Development Project bakorana na RAB cya kigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi batubwira ati muhora ni toto munywa amata buri munsi nta gusiba kuko hari ibyiza byinshi byo kunywa amata dore ko amata ari isoko y'intungamubiri zose umubiri wakenera nk'ibinure bifasha umubiri nyine kugira imbaraga za proteine zifasha umubiri kugira ubudahangarwa bw'imikaya y'amagufa binyasukari bitera imbaraga zo gukora vitamini zose nka vitamini A uziko ikomeza amenyo n'amagufa ndetse ukagira n'uruhu rwiza hari vitamini B benshi bazikifasha no gutuma imikorere myiza y'ubwonko n'inzungano z'umubiri amata arinda indwara yo kubura amaraso ngira ngo benshi barabizi amata agira na vitamini D yindumva muza akamaro kayo ingi ituma ibikontrole y'umuvuduko w'amaraso
ubwo rero no bigatuma n'umutima nyine ukora neza amata bamunane imyunyungugu by the way iyi myunyungugu ikuru turema ngingo utundi twagiye tuvuze turema ngingo so twavuga nka pièce de rechange z'umubiri nukuva ngo urakomeretse ariko aho hano akazisana mu gihe cyavuba biterwa n'amata rero yumwe amata byo biroroha kinya n'amata bamuna zinc zinc ifasha wabwirinzi bukomeye byo bitiminite ukabona ngo umuntu ntarwara cyane bitewe nuko anwa amata akabamo zinc amata bamuna kururine kururine ifasha gufata mu mutwe kuboroka wa mugani umuntu ukamuntu ufite imimo hari refresh bakubatitse kukibuka ibintu bya zamani nuko aba yaranwe amata menshi kandi iyo kururine ni inatuma ifiteho yura na tryptophan zituma usinzira neza kubititiro hariya kabisa Mesnese na chien. Bese nyine kugira ubwenge. Si byiza rero gusiba kunywa amata. Yes. Yes. Nongere nshimire abitwa super. Super super super. Barayoboye. Super na bantu bakaje gisose. Tujye twemera wa mugani wa muntu ari muri ngo nshanga tete twemera nge nkakira rya. Natwe tujye twemera rero. Kari mugeze. Yari mugeze. Ko gikoresha cy'isuku kubariza muri super. Ubu ngubu umuntu wese waterekera ibikoresho bara bya super n'ibindi bitari bya super. Mugira ati gifata muri mujye gufata muri birabwe nk'abantu giye nko kubihereza tuvuge nko kufasha cyangwa kubibahereza bose bahita bahura kuri byo ndibyo byose abenshi banazi ko nyine ari byo bibaho byo nyine kuko nyine byo babona byawe jenerali kandi bitana henze ziko ushobora gutuma nk'umukadogo ko mu rugo kamubwira ati kuzana papier génique wo kagenda kubati mu mpe super ho ngaho amaze kwandika izina ko papier génique ya super iribanziriza ikanikurikira nkashyikirwa muri make n'icyo nshatse kuvuga ariko buryo bagira na pampers nziza cyane ko babyeyi bamaze kuvivura ziko pampers buryo zira stressa ziratesa mu rugo bisaba rero ubonye nk'ipaki nka zera za super ziba zirimo izisaga ijana cyo giye buhumetse nk'ukwezi kose cyangwa kunarenga n'abakobwa bakubwira bati cotex ya super ni ya young girls izi ngizi rero kubera ko esheshe tu ni 300 umva hano hose mu Rwanda umuntu yayigondera ni make rwose ntabwo ari menshi ariko hari na super nk'isabune yo koza ibyombo gufura koza amamodoka gukoropa n'ibindi iri isukika iri mu kajere kandi ka litiro eshanu iranguza ibihumbi bibyo inote ya bitatu byonyine kandi turaje tujye mu makuru ku buryo bwimbitse duhera he buriya turaza kuba duhinga mu bijyanye na champion uko amakipe atangiye kugendera asurwa na Ferwafa ubwo twaza no kukozamo bidukundiye bakatubwira gahunda nyirizina uko ikomeze ubwo champion nayo ni hafi nubwo tutazi ngo ni ryari ibiki cya gahunda nyirizina nyine abantu barasura amakipe reka banayeho uburenganzira bwo kuba bakeme nka Fabu yagombye kwigaragaza bakamukubita nk'umuntu uze mu kanama gafuzi uri bibuga kibazo ageze Nyanza avuga ko stade yaho ari ntashyikiye none se sibyo batangiye gusura amakipe bareba nyine marukari makampu na hantu bazaba ubu bariyo bashobora bagiye kwa Kigali barabasuye deja na zagurira okay turaje mu kanya rero twebwe ntitwari gukina kuko nta mwanya twari kubona ugahita ngiye numva bashyiraho nka batanu ukabibona mukabona biratinze ahubwo ni ry'abariba namwe mumenya mujya mwibaza kuki batinda nabona bose ari abastar les joueurs se donneront 100% même à 1000% pour qu'ils rendent honneur ce club de Moko ntanakwibaga no mu buzima bwanjye imana yaramukoresheje kugira ngo ambere umugisha afande James Kabarebe n'abantu bari kutwumva wenda bamuzi bazangereza ubwo butumwa kuri we ndamushimira cyane ubutumwa tuguha uduhera abayobozi ni uko utegereye abango wegera abango wegera abango wegera bariya ntibicamo utabisha basoma rahari Reka rero dutangire n'amakuru tudatinze dufite kuri shampiyona na Ferwafa muri rusange ejo nibwo watubwira n'ejo n'ejo bundi watubwira ku bijyanye n'igaruka ryayo ndetse na foroma yakinwamo cyari no foroma yakinwamo nubwo batarayitangaza ariko ishoboka twabonye ari amatsinda bose tunibukiranya ko bwaba ari ubwa gatatu shampiyona mu mateka y'umupira w'amaguru mu Rwanda kuva wahagera kera kuko umupira w'amaguru uva kwaje ku bw'umwami Musinga ariko gukina nyagukina
abo twagiye tuganiriza bankanye kugendera mabo muzema boneza Federico batubwiraga ko bari batangiye muri za 38 narabiganiriye eh yarabitubwiye eh eh yaratubwiye kwa muramubonye ndi mwese cyaje kumajwi nari byose bari mwavuganye se kera rwose ataratabaruka ataratabaruka wanga mu mapadiri rero noneho natangiye kujya ntera umupira umupira wa kabucu niho twatangiriyeho na mupira ingwe yo yimpu wari uriho ubwo tukajya tubutera tukajya kurushanwa n'izindi misiyoni haza kuza ibintu bya shampiyona muri 38 tutangira kujya muri za shampiyona aho ngaho mu mapadiri rero noneho Mwari mwaganira turi ita. Nuko batangiye kujya bakina. Eh no ro nkuko bivugaga ubwo n'amajyarukuru agakina na CD ya mbere gutyo. Ubwo rero twa tubikomojeho. Kuri championa kuva yabaho icyo gihe rero ubwo iramutse championa bayeho kera yaba ari 38 ibanjije. Ariko ngiye bimenyetso bya nyuma y'ikimakuru itagalami magazine n'ifite ushwange bwacyo reka mvuge gutyo. Cyarashaje ariko niho nabonaga ibisigisigi bya championa kimwe mu 52. Ariko nahonga yarabagatandukanye z'agaciro bwenge n'iki ariko n'undi champion nyirizina itangiye yaje iragugura tuvuga ko ibyo byakinwaga kuko n'icyo gihe n'undi mupira wabarizwaga inyanza na buziko inyanza n'inza niho hari bwa mintu hakorerwaga kirakito ubwo rero n'umupira niho wabarizwaga buriya tubonye amahirwe yo kuzaganira na muzehe mpyisi Ezra mpyisi pasteri ya tuha byinshi kuko yari mu bantu bari bakuriye sport icyo gihe yarari muri Mwiyozi bwayo. Eh, hari inuze ari kuri sport yatangwa kikwe. Ndabibagiye ko hari organization yabaga inyanza ku mwami nyine yabaga kuri sport. Champion bagakina nyine. Ababa mbere bakajya gukina. Atubwiye buryo bagendaga ku makamyo. Abaga hari abacuruzi cyane cyane abahinde. Bagitaga amajirusi. Kuko harimo na kimwe cyaguye. Cyaguye hano muri za masoro irurindo. Abakinyo bagiye gukina. Ya. Harimo bitaga Imana. Ariko yo menya atari yabakinyo. Yaguye hafi y'ikibuga cy'Rwinkwavu. Hari ya haruka ari katereke nsizi ari zina ry'akagezi ka habari kongo kari mfini kino kiguye umuntu ushaka kukirobamo reka ngo kagira hasi cyane hagwe imodoka barayibura ariko twe dukomeje urumva ko nazo imodoka zatwaraga abantu makamyo byara makamyo bajyaga gukiniramo champion rero impamvu dukunze kuyifatira muri 72 ni gihe Ferwafa yagiriyeho noneho nkishyira muri umupira w'amaguru mu gihugu ya rekordo na byose kuko urugiye bakinaga ye urugiye barakinaga ruko ukabona ni ntabwo byari bifite formule bose bahuriye kigene twabivuga kuva icyo gihe noneho kugeza uyu munsi shampiyona gukinwa mu matsinda nkuko byitezwe uko byabuye umwaka kubera na covid bwa barubwa gatatu cyangwa barubwa gatatu ariko naho se ndeye mu mateka y'umupira w'amaguru hano mu Rwanda nuko ikipe ya Kivu Sport yagiye hirwa n'ubu buryo kuko igihe cyose byagiye biba Rayon Sport twari nako Kivu Sport twari bikomeje kwa shampiyona kuko warubikomoje mu kanya gato kuko nkaseze 1990 Kivu Sport twari igikombe kuko urumva uko bakinye matsinda bisaba ko baho ikipe zigira kuri finale ibari nka competition nyine icyo giheho ikipe barakinaga iya mbere hakurya igahura n'iya mbere hakuna yaramaga bafuni ko bafashe aha ubu ya mbere n'iya mbere mu matsinda abiri bikarangira ziwe finale icyo gihe rekyo Sport yo itsinda rimwe yahuye na Panthe Noire yari yo itsinda rya kabiri nuko byagenze Kivu yari nakomeye cyane ko Kivu na lineup yayo n'abanyibuka yari igizwe na bande nizamu habaga wita AKA niko yitaga muheruka ari umuseyeri Burundi yitwa AKA gusa niko yari yise ubundi amazina yitwaga Kamana Alex ariko niwe nekereza niwe wari icyo gihe ruhabaye Kamana Alex yari umunyezamu kabisa w'umuhanga wagurukaga muheruka ari umuseyeri Burundi sinzi umuseyeri ye muri 2007 niba kiriho simbizi igeze kuzana makuru yabivuga gukundi ko ashobora kuba filimi yari sinzi ubwo rero iyo Kiyovu yari yobowe no bitakana mugire Aloyce yo zombi kwanza no mu 100 yoruvuze yo mu 99 ni mentona uri umuntu rwose muzekana mugire Aloyce ni we yitozaga karabitwaye muri irimo uwo munyeza Mukamana Alexis bari bafite namwe n'umuterankunga cyo cyo gihe papeteri yari ya mbere mu gihugu bitaga Parvis ni Parvis cyo gihe sinzi niba ikibaho cyangwa hari yayisimbuye ariko iyo papeteri yo yateraga bari baratandukanye na ntuze ariko Kivu nuko ngo sitade amahoro yayibanaga nto kandi ingana kuri ni naho bahera bavuga ko baragorisha ngo bashaka Rayon Sport ngo bafane bajya bavuga se bikoma ku gatuza ngo bafite ngo bahatana ngo na Rayon Sport umva ari no kuri pe abantu nuko adashobora kugemera ko ahanga Kivu imyaka 5 yo guhoza hitsinda twara nibikombe ihigana
ihatano atari insina ngufi ariko ngira natunguye bagira none se abantu bavuga kongera bakagaruka bakigaragaza barahari ngira natunguye jo ngababyaye nabandi kuko busanga n'umuntu ari ibintu biri familiar uzuko gero batsinze Black Panthers yabwo nuko ngo kiyuve ari witwa Shaban Maneno yaje hano muri studio twize kumwakira avuga ati twebwe gyewe numugo ntitwararanaga muri cyo kimwe rufite match ngo mwiboka ariko Shaban Maneno yakubitaga amashoti yo muri sante bari yangajaga bari batipe ikintu rero kimbabaza mu bakinyi mu mupira amaguru yumvise uganiye nka bari abashabane manwe cyangwa aganiriye ni nepo ari waganiriye na newa na waganiriye hari undi mugabo w'i Burundi twigeze kuri iki kiganiro cyehoze wabaye muri aperi abantu muri kiyovu nibari mbuyu bagumaho hari mbuyu jamari yumvise ukuntu bari determine bo akubwira ati nakoraga ntya ngiye ku giti cyanjye kujya ngo ugende gutya nibaza niba tuzagira abakinnyi none bari determine kuri iyo we akabashaka ureba ukabona ko ari umugabo yaje kumva afite esprit ya kigabo kumenya responsibility z'ibyo arimo Shaban Maneno yari muri iyo kipe ndavuga 11 babanzagamo icyo gihe niba nangiye kubabwira harimo witwa Mupenzi Leo simwe muzi Mupenzi Leo waje gukemuriza Rayon Sport na Mupenzi Leo harimo witwa Rugamba Kasim Boni simiruka no kumubona ashobora kuba nigeze kumva ati burayi ariko sinzi Rugamba Kasim Boni najyaga mubona mu ikipe ya Vision 2020 harimo yabagamo hari uwitwa Marisuku ndamuzi akaza Rudasingwa Martin yishwe muri genocide yakorewe Abatutsi 1994 nawe ari kapiteni by the way bamwitaga Konde ubundi ibyo zina bamuhimbaga ambaraga numero 7 fite tackle ziryana n'agapenke kabisa ku ruhande nta kintu kiriho ariko hejuru gaconze wagira ngo bashyizeho imbaho y'amazi wa mugana bamwitiraga Emmanuel Kunde Rudasingwa Martin hakaza Patrick Hakizimana njya mubona mu bujyanye by'amarushanwa sikoki akikinira Beka Mutabazi yabaga mwitwa Karekezi Idi akaza Munyaneza Kadubiri akaza na n'uwitwa Ganzi Rwanda Ndanda nigeze kumva avuga ko yaba afunze ariko bavuga ko afunze kandi akurikinwaho byaha bya jenoside n'abo ngabo babanzagamo icyo gihe icyo gihe batsinze 2-1 batsira Panthers Noire match yabaye n'imvura yaguye kabisa umupira w'uterwa rimwe n'umukanga kugenda Panthers Noire ntabwo yari yoroshye yarimo abakinnyi mu izamu harimo umunyezamu wari wa mbere icyo gihe Gabonzima Onesfor yari parakomando wakubwira ko ngo yamanutse mu mitaka nganuza bita Bengazi muri Libya ngo batubwiraga ariko byarengaga poto nanjye ibyo narabyibonye yakurikiranaga iyo afite ukuntu asimbuka ijuru yarasimbukaga umupira abona atawushyikira akongera kwiyongeza ari mu kirere akarenga poto akagwa inyuma sinzi ukuntu byabaye kuko bakinagara muri Kan Kigali abandi bari barimo bazwi ni nka Muzehe Habibu Isa Muzehe wa Kazi bari barimo undi mugabo yitwaga Saidi Ruseya w'umuhanga cyane rutahizamu yari umurundi birashoboka yari umurundi kuko ni Burundi akenshi nakurikira radio za kumva ni Saidi Ruseya bavuga cyane izina kuri yari rizwi pe yari rizwi cyane hari harimo abantu babiri bavukanaga abana basubijwe kuba abantu barabakire cyane ko bajyaga ni burayi bakanagaruka baje gukina match witwaga yitwa ndewe umwitwaga bari ufite n'amazina n'abanyamahanga Napoleon Constante undi yitwa Nicolas Bomedienne harimo undi mugabo w'umusirikare w'i Burundi n'umajoro mu ngabo z'i Burundi ariko uri ritaya wari tayarinze ejo bundi mwarumubonye yifotozanya n'abakinnyi mu kinyoro giye kuza muri Kiyovu bavuga ngo hari umukinnyi w'i Burundi ni Singando Umari Sahari bari muri medical test bari muri medical test uri yitwa Nsabimana Jamal Nabifutaranye umusirikare rero ahubwo nicyo gihe sinzi yari umusirikare ko batabizi hano mu Rwanda kandi nako hano mu Rwanda ari umusirikare muri mirongo icyo gihe iyo kipe ya Black Panthers noneho kapiteni witwaga Habarurema Pascal se wara raro uyu wa za mukura na za tetere Pascal muheruka akora muri ihuye mu bintu bya kuraruje businzi niba agikoramo ariko iyo kipe nayo yari umuriro yararyanaga ariko byarangiriye bibiri bya cyo ni match yabo ya nyuma se bahise basenyuka kuko hari hahise ajyaho urumva hari ho intambara urugamba rwo kubohora igihugu ubu bari kuri Saidi nyine yari mu gihugu icyo gihe abenayi nayo batera inkunga abayobozi bayo barimo ba Pierre Celestin Rwagafirita no babaga bayoboye bayihama amafaranga bagiye mu rugamba ndi kwanza no muri Kan Kigali bahaparikaga ibikoresho by'intambara ubwo ntabwo bari bahakinire isenyuka ityo hari finale rero n'ikivuye twitwa igikombe cya shampiyona y'amatsinda icyo gihe yari ya mbere 91 nta shampiyona yabaye by the way kubera nyine urwo rugamba hanyuma 92 bayikina nabwo bayikina n'ikipe mukora niwe waho kuri finale bayitera bitatu ku busa bayirusha noneho baguruka kuko nabwo n'imyitozo nayituzaga uyu mugabo yakana mugira yitoje yari ikinini
ariko icyo gihe cyugana nakomeye kuko mu bakinye kinishaga hari bari bavuye muri ya Panther yasenyutse bigira muri Kiyovu eh yarabaguze eh urumva nyine yarafatanye n'ubwo yabaguze kuko cyubuna ntiyararihindutseho byinshi cyane n'abantu bakibiyongereyemo barimo nk'uyu nguyu uba muri mu modoka ya Ferwafa ibyo muzehe nuru n'abantu bakibari bariyongereyemo okay mukura se yari mbizite mbere ko tujya muri Ferwafa yararyanaga we eh ariko yaricaga yaryaje ritari ko yararyaje Ariko nabonye ubundi byaho. Shabari benshi mukuru ari meze neza icyo gihe n'ibya bindi by'umwaka hebwo cyo vayite yibinga cyo vayite bitatu kubusa bitatu kubusa bitatu urumva kwa mwaka yarayishije yarayishije hanyuma rukomojeho rero kubijyanye ko iyi ngi y'ishampiyona n'umwaka urumva iramutse kirimwe mu matsina ngo turi kugenda tubyumva byayibaye bwa gatatu tubwaza tuti Kiyovu Sport byagiye bihira mu myaka byagiye bibamo hanyuma dukomoza ku myiteguro yayo rero ndetse n'ibiri kugenda bikorwa kugira ngo tumenye nyirizina niko izakinwa reka tujye muri Ferwafa turebe kuko biri kuvuga ko banatangiye no gusura amakipe bari mu buryo amabwiriza yashyizwe mu yashyizwe mu mapuro niba amakipe ari kuyakurikizazwa ari kuyakurikiza ubwo rero birumvikana amakipe ku munsi w'ejo ngo harasuwe ndetse hari n'andi yahanditse avuga ati mwadusiye ko turi rete eh harimo nk'agasugiye umunsi n'ubwo mutadusura kandi twariteguye eh hari amakipe nka ndabona twamaze kubona Jire karangwa ku munongo wa telefone atubwire byinshi kuri inkura Jire ikaze kuri Street Radio ego murakoze Ntago turi butinde jire turimo turavuga kubijyanye n'igaruka rya shampiyona kuko imyiteguro ngira ngo n'ibindi bireba bisa nkaho byarangiye ndavuga kuri Ferwafa ubona vuga ibiri mu nyandiko hasigaye ibijyanye n'amakipe ibyo agomba gukora ndetse n'ibyo yategetswe ni bigeze kuri rwego ubu ngubu tuvuga ko shampiyona wenda yabiri hafi ubwo ndavuga rwo imyiteguro ya ubu gikorwa turimo ni cyo guha uburenganzira bwo gusubukura imyitozo nkuko twabihawe mu nshingano na Ministeri ya Siporo igihe yatwemereraga gusubukura ibikorwa by'umupira w'amaguru ubwo burenganzira butangwa habanje gukorwa isuzuma rirebana n'uburyo amakipe yubahiriza ibikubiye mu mabwiriza cyane cyane aho bacumbitse aho bazacumbika mu mwiherero niba hujuje mu by'ukuri bisabwa mu rwego rw'isuku mu rwego rw'ibindi bindi bisabwa mu mabwiriza yo kwirinda ikwirakwira rya COVID-19 ubu rero kiriho amakipe arasaba tukahita tuyasura vuba na bwangu tukayemerera cyangwa se tukayabwira ati ibi ntimubyujuje muhanze mu binoze tuzaba uburenganzira nyuma mumaze kubinoza ubu rero kugeza amagingo y'angaya amakipe tumaze gusura n'amakipe atatu yasuwe ejo Gorilla Police ndetse na Ice Kigali uyu munsi rero ngo turaza kubamenyesha umwanzuro wafashwe niba bemerewe gusubukura cyangwa se batemerewe gusubukura baraba bemerewe igikurikiraho ni ugupimwa nk'uko biri mu mabwiriza bakarindira ibisubizo byaboneka bagasubukura imyitozo byumvikane ko nta tariki nyirizina y'igihe amakipe azatangira imyitozo yose muri rusange ahubwo bizajya biterwa n'ibyo yujuje ndetse n'uko yaterwa n'ikipe yujuje ari nayo mpamvu natwe dushaka gushingira kuri ibyo ngibyo nyine tunahamagarira abantu kugira ngo babyuzuze banabyihutishe bihute ku ruhande rwabo natwe tubyihutishe hanyuma tumenye mu gikuru umubare w'amakipe yujuje ibisabwa subuhe imyitozo bikazahita rwose binadushyira mu mwanya mwiza noneho gutangaza n'ibindi birambuye birebana n'igihe shampiyona yatangirira ndetse n'ibintu buri cyakinwamo Jire hari deba cyangwa se maze impaka zimaze zigibwa mu kumenya ko iyi shampiyona yazakinwa mu matsinda ndabona kumva neza reje kwa wazamurijwe ndavuga nti iyi shampiyona impaka zihari urebye no kumenya izakinwa mu matsinda cyangwa se yakinwa ku buryo bwa round robin zibura busanzwe bwa rero turu ariko abantu bareba nko kugiye bakabona bwo bwanagorana niyo mpamvu abantu bose bahuza ko izaza mu matsinda icyo kintu cy'amatsinda tutite ngo yabarangahe basi cy'amatsinda cyo mwigeze mu cyanzuraho ntabwo turacyanzuraho mu buryo budakuka ariko nk'uko wari ubivuze nyine izo mpaka nawe wafata
uruhande wakora analisi cyangwa gusesengura niba ubwo buryo bwa round robin twadusanzwe tubukinamo mu gihe cy'amezi navuga nk'icyenda cyangwa icumi niba mbaze neza uyu munsi tukaba dusigaranye amezi abiri niba nageraho simbizi urumva ko nawe ubwo buryo bwagorana ko abantu babukinamo rwose ubwo ikindi umuntu yakwibaza rwo no kumenya amakipe mukwebwe ati bihutishe niki ariko mwebwe nta mu mbago z'ibihe mwamwihaye nta ntabwo muvuga muti igihe kiniki aba babyuje twagendana nabo ya ubwo ibyo wenda ntabwo turagera kuri urwo rwego kuko turizera tudashyikanya ko amakipe nabo ibyo barimo barajwe ishinga no kugira ngo buzuze ibiri muri ariya mabwiriza ko mwabonye ko ari byiyongereyemo kandi bitoroshye hanini guhita abantu bose babyuzuriza rimwe niyo mpamvu twizeye ko n'abatarahasaba ni uko bakirimo muri iyo porosesi yo kubyuzuza hanyuma wenda biramutse bigaragaye ko harimo gutinda cyane nibwo abantu bakwiye icyo gihe waruvuze ariko kugeza kuri uyu mwanya niba wenda twarabandikiye ku wa mbere tubagezaho amabwiriza tunababwira uburyo bwo gusaba uburenganzira hakaba harasabye amakipe atatu ejo bundi ku wa kabiri ejo ku wa gatatu agasurwa ngira ngo ubu noneho tuvuganye wenda nuko mumpamagaye ntarongera kubaza neza mu bunyamabanga bukuru ndatekereza ko hari n'andi makipe ubwo yasabye ubwo agomba guhita hakorwa gahunda yihuse yo kuyasura urumva rero ko byanze bikunze ntabwo turagera kuri urwo rwego rwo kuvuga ngo twihigiye ntarengwa kuko nibura iki cyumweru gitaha urumva ko harimo igihe cyo kuzuza ibyo bisabwa bakabishyira ku murongo bagasurwa biri ku murongo ku buryo bahita bahabwa uburenganzira imyitozo igasubukurwa mu byo basabwa nko gupimisha abakinnyi ikingira ngo n'amabije n'icyari umuntu ashobora kwibaza ati ya tranche ya kabiri ko ishobora kuzabafasha muri ya nyunganizi yari yavuye muri FIFA amakipe yaba yarayibonye ibirebana no gupimwa byo murabizi ko mu mabwiriza ibyipimo bazafata murabizi ko bazafata igipimo cya rapid test bahita bashyirwa ahantu buri muntu ahantu ha wenyine banafatwe n'igipimo cya PCR fatirwe rimwe noneho PCR zisohotse nibwo mu buryo bateganyije wenda bw'uburyo abakinnyi bashobora kurarana vubaho ariko mu gihe batarabona ibizamini bya PCR ibisubizo by'ibizamini bya PCR buri muntu aba ari ahantu hamwe kandi ibyo bipimo byose ni igiciro ni ferwafa izabyishyura ndavuga byakurikiraho ariko iyo hari tranche ya kabiri bavuga ko tranche iki gice cya kabiri nacyo rwose biri mu nzira zirebana no kuyahabwa mu buryo budatinze kandi nk'uko mubizi amakipe yasabwe raporo uburyo igice cya mbere cyakoreshejwe kugira ngo igice cya kabiri nacyo gitangwe kandi byose biri mu nzira nziza rwose nayo ndatekereza ndashidikanya ko bazayabona mu gihe kishyira kitarambiranye ndumva dusa n'abanyuzwe ku kuri direction technique kanyizo ntaranyurwa rwose tese turakomeza dukina umupira utagira moteri ya direction technique nayo ko mubizi itariki ntarengwa yo gutanga ubusabe cyangwa se za dosiye zisaba akazi itariki 23 twakiriye dosiye zigera kuri 27 z'abantu 27 kuko musanzwe mubizi muri procedure yo gutanga akazi dusanzwe dukurikiza mu rwego rwo kubinoza neza tukagendera no ku mahame agenga ibirebana na transparence agomba gukurikiraho ikijyanye no kureba abujuje ibyasabwaga mu itangazo ry'akazi bagatangazwa ngo ni shortlisting hanyuma abo ngabo batangajwe akaba aribo bazamenyeshwa n'igihe hazakorerwa ibizamini byaba ibyanditse ndetse n'ibya interview ibyo byose tuzabibamenyesha abo babireba namwe kandi tubibamenyesha murakoze cyane Jire murakoze ya ubu rero yari Jire Karangwa muri Ferwafa ngira ngo atuhaye amakuru y'ingenzi twe dukeneye no kumenya ndetse n'abadukurikiye birumvikana bari bakeneye kumenya ku bijyanye na shampiyona atubwiye ko amakipe urumva ko ibyo asabwa amakipe niyo afite umupira wa mugani mu maguru yabo amakipe yandike vuba nayo avuge bazi bayasuye icyo mpamya urumva ko nk'izo za polisi na Kigali cyangwa se na za Gorilla bashaka kurara uyu munsi bahawe ibisubizo ugasanga muri ino weekend bagiye muri camp imyitozo kwa mbere ikaba yatangiye ko numva nayo irimo kugenda mu b'imbere bimeze bite numva se itari tayari ubwo baba basigaye zo mu ntara zitazaka ako kanya kuko nizo zapimwe bwa mbere dushobora kubona za Musanze ziza Marine za Rutsiro kuko zikorana n'amakipe buriya bafite ukuntu nimba n'ukwenda nk'izo za Rutsiro bakiza amakipe anyotewe no kubayasubira mu bibuga vuba na bwangu kugira ngo shampiyona irangire kuko ni nk'umuzigo twavuga bafite guhemba abantu badakora kandi nibyo wabonye ukaba utayo basaranganya mu buryo bwabanezeza icyumvikana cyo nuko shampiyona muri rusange ugende ku byo batubwiye kuko nicyo nahise mubaza nabaza ati ubwo byumvikane ko nta tariki nyirizina mwateganyije ko imyitozo izagarukira ahubwo bizaterwa n'amakipe y'ubwayo ni ukuyasura
uje bisabwa utangira imyitozo ubwo byo birasobanutse kuri icyo ngicyo hanyuma n'ikiri cya direction technique umfisha ko atanze navuga ngo icyo tubwiye cyatanga ihumure cyangwa se cyagira icyo kivuga nimba barakire abantu 27 basaba ko badirite technique muri foot yacu hano mu Rwanda urumva uko biri kose bazakuramo mwiza haje shot list y'abantu baza habwe interview hanyuma eh bazakurwamo hanyuma ugomba kuba direct technical muri football yo mu Rwanda nibyo championnat uba nta kindi twavugaho nibyo ngo tari tubwira amakipe uzagenda se ni wajya twunganirira ku bijyanye n'ibyo twagenda tubwira twamushimiye cyane uzemfize okay Uvuga ko uvuga gasaba idurusi ngo n'umunyekongo ntabwo ngo uvuga ko atari umurundi ngo n'umunyekongo ngo ngo abaye Burundi wakinyeyo okay ubwo rero nibyo twaba tuvuze ku bijyanye na champion nibyo turi kumwe na Credible Designs abangaba bakora uniforme z'aba security inkweto z'aba imikandara yemwe ni uniforme zindi z'ibigo by'amashuri bya kwa muganga mu hoteli ukiyogendo n'ibindi mwabegera igiciro cyiza cyane ugeze ku gakiriro ka Gisozi ubona inyubako ita adadwa winjira mu milimetro 50 muganda kibita kwirenzeho ariko bananditse Credible Designs banafite nimero ya telefone wabahamagara aho 8 yo nibiri itatu na kabiri ine kane zero rimwe okay tukumana Airtel biri mu kazi kose zo giriye yari ari hano asobanura neza bijyanye n'imirongo yose pack n'izindi gahunda zitandukanye za Airtel eh yari hari uwo bita Ingabire Juliet uramusuhuje namuhoye ahuko kaho muri covid eh oya namuhaye ampe tukomeje kubera ko yabisobanuye neza skipper kize imirongo yose nicyo gisubizo koko urebye abantu bari barindiriye kugira ngo bashe guhamagarana ku mirongo yose kandi nta guhendwa cyera umuntu ahamagaraga usuko ushobora guhamagara imirongo ugasanga nk'umuntu arabunda niba nkukubibye cyangwa ugahamagara ugahita usanga ntabwo ari kumurongo muhuje ugahangayika ugatangira kubira icyuya nanga ukabira icyuya ibyunzwe bikakurenga ubwo ati nundi arashitse gusashizemo ikintu dushimye yatere gikomeye niyo ya mbere yaciye ibintu byo kubipa nta muntu kibipa muri urwanda byararangiye ni mugoroba nahamagaye umwana ahamagaje yatere ahabwa icyo gihembo ki societe yaciye ibintu byo kubipa bimwe byo bavuga hari ibintu mise se byadutse ngo umuntu wa mbere ngo ahaye umukobwa ngo tike ngo yo kumusura ngo ntaze nubwo ngo yateriza ahabwa igihembo cya societe gitumanaho ya mbere yaciye ibintu byo kubipa rwose ibintu byo kubipa muri uru Rwanda nose nk'izipaki z'imirongo yose nubwo ngo bagwamo ngo ndari nk'ijana uguze izageze ejo nk'iki gihe bagwamo iminota yo guhamagara yateri iminota icumi yo guhamagara indi mirongo na message icumi mbese wa bipa ushaka iki hari n'iry'itanu ya desa y'umunsi hari icyumweru n'iy'ukwezi ewana paki y'imirongo yose uguze ijyana na za message we kandi akanyenyeri kabiri gatanu gatanu akanyenyeri gatatu urwego uhitiremo paki mirongo yose ikunogeye uve ku giti wimukire ku murongo wizewe wa Airtel nimugoroba nayihamagaje umwana arambwira ati se kumpamagaje Airtel ku yindi mirongo ntugire ikibazo ndavuga ntugire ikibazo nakuzuye Airtel mirongo yose ubu kumugora barabiterese oya n'umwana n'umuntu n'umuntu ariko aranakuze n'umunyeshuri hano muri kiste niyo mpamvu nyine ari umwana uwo ari umwana nyine reka tuze twinjiye mu isaha tugaruke mu kanya gato tujye ku yandi makuru nubita dosire nabo bavuga ati ndahabaye sire n'umugabo cyane na yidi nshinyu muremyi ngaba inyanza ati ndahari ubwo na yidi yomba rero ubwo turi tubajyanira na ba yidi yose yidi yomba yidi yomba yidi yomba yidi yomba ubwo se nitwana suza n'uwi hanganyardi hagati aho ubwo nari mbonye ubutumwa bwa muvandimwe muvandimwe ni umuntu w'umugabo yakiriye ubwo se yarakize umugongo yakiriye muri rero na volcanic gorillas atikize ubutumwa bwo nabonye avuga ashaka gutangiza campaign yo guhindura izina ry'amavuta ukayita Volcanic Gorillas cyangwa Silverbacks kimwe muri ibyo ati niwe ushaka kwitangiza tiyo final ba Napoleon ntibari bahari ngo bakinye final gusa bafungura amahoro ndee kandi uravuga Rwanda muri Black Panthers uko yavuze nibyo abakinye yo finali yo mu 90 nababonye umutoza yari kuri kurandi rwa Panther yari umutoza w'umudage bita Franz Polemans umusaza cyane kwera yarasimbuye Colonel Joachim Fikert mu Bubiligi wayitozaga Franz Polemans ni head coach yungirijwe n'uwitwa Manasse
abakinyi rero 11 harimo Hakizimana Vita habi Nyamirambo ramunsi mugabo muremure hari Nyamicyose kuko nta nasaza Vita umurebye wagira ngo afite imyaka 25 kandi ni wa zamani Hakizimana Vita Abdrahaman ko yitwaga harimo Ngango Innocent na Ntibitura Eraste n'itwa Jibekao Severin na Hakizimana Francois n'itwa Ngabo Nzima Onesphere mwizamo ubwo kugira ngo 11 buzuri hari wongeraho Munyankinderia na Kabeza n'itwaga Kabeza n'itwaga Idrissa n'itwaga Munyakazi Hassani na Saidi Ruseye ndumva ibyo ese ni ibyo hanyuma ubwo twikomereze n'amakuru tuve ku bijyanye na champion ndetse ni nayo makuru yose tujye kuri equipe nationale Rwanda Amavubi yageze mu Rwanda mu kajoro rwose yaje bucece baje bucece bitewe nuko birumvikana yego ntibatsindiwe hariya ariko target bari bafite yo kuba batsindira hari ikipe y'igwe Cameroon ndetse bakabona na qualification uzikirara ina cyakunze unavuga ngo nka kuri artiste bakinye hariya yo baza ko barabikoze muri no campaign hose bari gukora umuti hari amakipe atari bacike hano Kigali muri ya Cape Verde no muri Mozambique bashobora kugira ikintu bari bukore rega ive na Cameroon ntihere kudutsinda rega buriya amakipe muri Afrika urebe nawe ndeba ku rugero yiri wanyu buri wanyu nawe ndeba urugero rwa Ethiopia nibwo twava ku munsi wejo Ethiopia imikino itatu ya mbere zose zo mu rugo barazi no barazitsinze barazitsinze zo mu rugo zose barazikubise Madagascar baranyoye iri ya kipe Cote d'Ivoire bayo kusiba kuri kimwe hariya muri Ethiopia naya ni nje bari kumwe itsinda niyo bari itsinze nuko ngo mati zose hanze niyo yagiye gukura itike ariko niyo hanze niyo yitwaraga neza ariko igihari nuko amakipe yose burya muri Afrika akenshi bavantaje mu rugo nabonye mwene data renza bakora titre ngo Rwanda magazine ngo baje ngo ngo bitse mitwe ngo mu kimwaro cyinshi reka birakomeye kuko bagiye kujya mu rugamba rusa n'urubarenze kuri ritime bariho eh nubundi amashonjo y'igikombe cy'isi n'ibindi bindi kandi ukabona ko niyo nawe kwitegwa kizahinduka icyo kiba giteye impungenge babigoye kuko n'utse abandi bakinyi bazingana n'utwa Denzo Wash ari muri Canada umbwira ati reka n'umutoza nabungiriza bimujye mubakomaho ati mukomurutyo mukome n'ingasire ati kize ati kuko umuntu nka Sosten uba wabaniye kuri bench ati utabeshyanye mu rubona yagira ikinama amashami kuri match ya Murenze nawe tuge amashami match ya Murenze ati yamugiriye inama arambwira yagiye mpa abantu bagiye baba ati reba nka Clark muri ni bari muri Manchester muri Chelsea yambwira ati yari yungirije ati ariko urumva ati niba baba muri nyabafite bapfari cyangwa na ba Klopp kuri match murenga ukona giye kumaze uko bimeze yanambwiye ati wenda tuntu nka Guardiola yarafite umwungiriza ari we Arteta ati Arteta niba ashobora guhe Arsenal wenda bikanga ariko ahanyanyaza afite ibisubizo byo afite nk'umuntu ukigerageza ukishakisha ariko ibaze ko yungirije ubwo urumva ko yabaga afite ikintu yabwiraho Guardiola amubwira ati nyamara wabikora gutya yego ambwiye ati nabongirije nabo ni ikibazo gusa iyo urebye usanga iyo ugiye ku mugabane uko mubungirije umujyanama ari ubona wagira inama ya mugire uriya iyo urebye usanga ku mugabane w'Uburayi mabombo ubona ari we watanga inama ku mutwasi ku mugabane w'Uburayi sosi ntabwo uri kuyimubonana ku mugabane w'Uburayi uzasanga abatoza babungije barabasaza nk'inararibonye amakipe atandukanye uzasanga ari bakuru pe kurenza abatoza bano bakiri bano aba bambere ariko hano uzasanga umutoza hano mu Rwanda uwo bari kumwungirije ashobora kuba yaba ari we mutoye kurenza umukuru ariko ugasanga kugira ngo urebye iheruka hano tuvuge urebye uzafite azaga avuga bombe ari cyane iruhande rwanjye akamanuka akagenda kana insista akamubwira ati nyamara gutya akakora amajesi ntabwo tuzi ibyo bavuganaga match yari miraba barimo vuba umukinnyi ariko yari muhamagaye mashami yari muri ka technical area ka kanu baba bishushanyirije ku mutekinisi akamubwira ikintu akensista ukabona ko ibyo ari kumubwira koko biri byo oya nuko irasura wenda azamu itayifashe ariko ukuntu byagenze mabombe ntabwo agira gute ntabwo yicara kuri bench uriteke kuri rantebe rero yakombye kwicara hari icyabaye wabonye ko abari umutoza uri muri tribune nuvuga ngo icyemezo buri desizi yose bayifata bose umwe akavuga ati tubigenze gute uzacumura uzareba bajya gusimbuza uzabona baza baganira ariko baba basimbuje kare yaramanutse yiruka nk'umuntu kuba sinza kano kare kabasho kuba hari umuntu niba ari koneri no oya nica giye kuri ageste no ko nuzuba muvuye mu gihe za mvuye kuri bakuze shot ya receiving ahita gwa bamwe bakamye amubwira gati komeza urya mu ndakamubwira ati urwo rwego barurenze kera twe turi professional turakina hanze y'ibihugu ibyo ngibyo rwose ni ntabwo bikibaho
ariko muri cyo gihe bari kumuvura nibwo mabombi yamanutse mu plate gurutse na gurutse nyaboneka kandi munyari ikintu bahise bakora kandi cyane n'imari marite bahise bashyiramo naye sinibuka mm-hmm. neza ariko bahise bakora na plasma navuga ngo yatugumije mu kintu kuko ikikwereka ko umuntu ari kuvuga ibintu hagazeho mabombi urabona ko yaramubwiraga ariko akanesista mashe mukona rakebuka ariko akamubwira ko nakoremo kumuduhera nyine amubwira ati ikintu ni gurutse situation nayibonye nayana kandi icyo gihe ariko icyo gihe muzambikare nabi kuri aba babongirije bahari sindayibona rwose kirasayikora sindayibona na sosi bo bumenya bari abantu bagiye bavuga bati reka twicare hano ariko se ko nabonye imyitozo ari sosi yitanga dutuze head coach ari hariya isanzwe nyine yo kugira nyine ni imyitozo ari kumwe umutoza ari ageraho ikibuga kikamucuramanya kuri situation ya match ariko ari umutoza ageruka cyacuramanya wa uje wundi umutoza wa Kameruni yirukankanya abakinnyi be kuri ritmi nyine ya match baramunanira ibitego byabazwe mwarabibonye ariko se kuko ari itego akabwira ati gutye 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 kuma ntabyumva kubera ko buriya yatangiye gutekereza ati se niba bari guhusha bino kandi Cameroon nitajya mu gikombe cy'isi bazanyirukana buramwe byo byari gutekereza mutabizi aho kumwirukana byo ni lazima byaramurenze bya naho atangira kurenga umurongo we baza abasifuzi baza kumuhaga sopo agera naho aricara noneho wabonye ko ibintu cyakurikije yeho yageze aricara kuri benji avuga ati namwe guhagarara ariko cyo rukomojeho ubundi Mercedes warukomeje kubijyana n'umutoza mukuru ndetse n'abamwungirije uburyo iyo akomeye umwungirije bifasha ikipe oh birafasha ndibwo Karekezi akiri muri Rayon Sports afite umu anagatawuti afite gatawuti partnership nuko ngo gatawuti jo kuza akabwira Karekezi ati nubwo twapanze gutya uno muntu twamwibeshyeho akabimwereka kandi akanabyumva kubera ko mu bushoboza mubonaho amuzi n'uburyo bimusobanurira ukabona birumvikana kandi urundi rugero Apele ifite umwungirije twa na Bill Fekra yari meze bite usko yagezeho bigasa naho barimo gushwana atari gushwana ko moteri kuko bari gushaka kurwana ariko abona ko umwungiriza afite ibyo yabonye kandi yizeye ko ari kukuri kuko mpamya ko wari ubivuze ngo abakunzi ko ari abantu abungiriza agumye ko ari umuntu umva ibintu cyane ndetse kurushana n'umukuru rimwe na rimwe ufite experience Apele hari yabikoze neza kuko uyu mutoza mukuru kuze kuko n'umuntu utari abantu bataramwemera nanjye ubwanjye mbona abantu batarimeze ubukana bwe kuva ko rumahe yamukuramo ku ikipe nk'ira ya kambakambaga ariko wa wundi yitwa na Bill Fekrawi buriya ibaze umuntu abantu bemera buriya rugiye n'umuyobozi bwa Apele ukajyamo abafana ukajyamo bakini baravuga turiya yari umuntu cyane ubusanga bavuga ati Apele yatakaje umuntu itari gutakaza kuko yari afite ubushobozi umwungiriza w'umuhanga rwose yanyuze mu mutoza utakaza umwungiriza byose reka bigasa nabi kihaza Cameroon mu kumwe na Cote d'Ivoire na urumva ko kandi bazashaka ikipe imwe Cameroon Cote d'Ivoire wenda Mozambique na Morocco uko ari ngwiza murongo tugendeye ku rupapuro nubwo hari byatunguranaho ariko urumva nk'umutoza wa Cameroon twe twamubona gukora match y'amavubi ariko yamaze kuyambuka ya irenze arimo kureba ese itsinda tuzariyobora ryanje na Cote d'Ivoire Niba ndimo gusha ibitego nk'ibi ngibi ku ikipe nk'u Rwanda itsinda nzabona itike kuko aramutse abuze itike yahita yiruka kandi we ashobora ko yaravuga ati iyi kipe niba yara Mozambique yari itsinze andi bakagira umva bari ku rwego rumwe Malawi nayo yari ikarifi yari mu cy'Afurika nayo yari ikarifi Malawi ntabwo abonaga perezida niho twabonye perezida batsinze Uganda ubwo rubyo byose ni bikwereka ko urugamba rurakomeye nibyo rero yavuga ati nk'iyi kipe ntoya twakayapfurikiyeho afande James Kabare bigeze kubwira abakinnyi bamubwira ngo twakinye n'ikipe gushaka ikipe yari yoroshye bayiteye igitego kimwe ku busa ariko ati none se niba yari yoroshye kuki mutahitaye birindwi cyangwa bitandatu kimwe ku busa ubwo ikipe yari yoroshye cyangwa ubwo yari ibije kuko biba bisa nkaho muri ku rwego rumwe n'ubwo wabonye intsinzi ariko kweremeza ku ikipe ikomeye yoroshye gikubite byinshi wirusha rwose ubwo rero twadukomaje kubijyanye n'amavubi ariko tubihuzamo n'andi ma ekipe ushyiramo Cameroon uvuga ko hari amakipe nyine abafite urwego ariho agomba kandi no bigashya na pressure ku mutoza ariko twanavuze kujyanye n'abatoza uburyo umutoza wungije yafasha wa mbere kugira ngo bahindure umukino cyangwa se yamugire inama zafasha tuvuga tuti buryo urwego rw'abatoza cyangwa se iki urukomeje kubatoza wungije muri ekipe nasiyonali y'u Rwanda Amavubi uvuga uti kuko mabombe rwose ndavivura oya z'umupira ra mugabo pe muri te baganga ubona ko babirimo askandari raba kubijyanye n'imivugire ya national arutamo nabara bataramu ba docteur ayitwa ndurira mwene data aba tekuraho iki piri burare wumva bagendeye kugiye nta passport irabura nk'ibyo twumvise ahandi ngo cyangwa ibintu bigere gutya muri rusange tugendeye kuri iyo ntuzo ndatureke kuvuga ngo ibyo wenda ashobora kujya mu gihugu ugasanga hoteli twitaga ko ari ya danje hariya cyangwa se twitiza danje hano ukasanga wenda ntabwo uyo ngwe wayibona ukabona ntibijyanye ariko kuri inzobere zaba zarayihaye bitewe na service na kadite niyo bakubwiye ngo ni nyenyere eshatu ko ziba ari eshatu niba ari nyenyere ariko kuri kubungiriza sindi kubona igisubizo kihuse cyane
reka nkundi urundi rugero nka Juste uziko ajyaga akosora seninga ubibona muri police ukabona Juste na warasaze ubwo abonye nk'umukinyi ukoze dega nk'igihe seninga arangariye ahandi akabwira umukinyi ukabona ariya mukuru yamuhamagaye akabati ibintu n'ibibaho nuko ngo urakabona ko wari umuntu nawe uri ku rwego rw'imyitozo abo bongereza nabo rero bikubita agashyi yongereho nyine na babakimye dore kuko ubu tugiye kujya mu matsinda yandi akabije ari azagaraga azashobora kuzambika ubusa abantu cyangwa se akabagarura icyizere ibyo nabyo birashoboka mvuga ngo namajonjo y'igikombe cy'isi aho buri kipe ya mbere ariyo izapasa Afrika yagarirwa n'ibihugu bingahe hari si bitanu se ni bitanu ni amatsinda 10 ni igihugu kimwe nta yakabiri itwaye neza izahaza ushobora kuko hari itsinda Algeria na Burkina Faso na Niger na Djibouti urebe ku maso bavuga ngo Algeria yagiye ariko Burkina Faso na on ne sait jamais hari rya kabiri mo Tunisia Zambia Mauritania na Equatorial itsinda rirakomeye Mauritania isa rikomeza na Zambia ariko uravuga Guinea nyina nayiboneje ubundi Equatorial nta ariko nani si ubamuga nyina nabonye ikomeye ni Guinea bisa bashaka imwe s'il vous plaît ntago bashaka mebyiri arebyo uravuga ngo urubanga Tunisia ngo na Zambia ngo zagera ngo cyangwa na Mauritania ariko ni imwe Nigeria Cape Verde Centrafrica na Liberia oya ha Cape Verde izaba oya Nigeria yakabonye kugenda ahubwo Cape Verde niyo bazahatana nuko batabibona Cape Verde ikipe imaze imikino ingahe itaratsindwa mu 6 Cape Verde ni shobora guhangana na Nigeria niyo yonyine yakandagiraho izi za Centrafrica na Liberia nuko cyane Nigeria no kwitonda kuko hari igihe rimwe na rimwe ubusanga ihagaze neza cyangwa se ubundi ugasanga byanze reka apfesha kuba yabatungura rero aha no kuvuga ngo ni ukwitonderaho kandi izi kipe za bizambere mwibuke ko tuzajya mu cyisi azahora amakipe 10 yayoboye buri tsinda ariko azatombora na gati yayo hakavamo atanu atanari yazitabira mondiyale ya rya kamyoni tsinda igarukaho ahubwo harimo iry'u Rwanda na Mali abagande na Kenya aha ngaha ni ikipe imwe ni ikipe imwe uko uze kundebera uko byifashe kuri 31 se ko tuzakina na ikipe mu karere ashaka kuba azabanza kwa Kenya amakipe mu karere azagura gundaguraniraho ngaho gusa mu karere nyine urwanirisha kuko iyo urege usanga Mali ni nka Sekafa reka tuve ko iri ni nka Sekafa yatumiye mu Mali kuko ni Uganda na Kenya u Rwanda na Mali natade Misiri Gabo Libya na Angola n'urucabana Misiri Obameyanga ntabwo yahangana na Mosa niwe wenyine gaba Misiri ariko Misiri akenshi ntabwo ijya ibasha mu kwitabira mondiyale Misiri aho ngaho Misiri ariko ushobora kubona Gabo kabonera Gabo biragoye Ghana Afurika y'Epfo Zimbabwe na Ethiopia Ghana Afurika y'Epfo bako disa abantu bahora batomborana Afurika y'Epfo na Ghana Afurika y'Epfo wagira ngo zifite sumaku izihuza amarushanwa y'amajonjora buri gihe hakaza Senegali, Kongo yo hirya, Togo na Namibia. Senegali ni wahama mahiri. Senegali ni urucabana. Maroc, Guinea Zombi, Bissau na Guinea Tuzi ya Dan. Aho da, kwa na Bikaita. None se, Maroc urumva muri no minsi gara zamutse. Ariko izo Guinea Zombi nabonye jundi Guinea Bissau. Zai hakazi. Ni Guinea Bissau. Na Sudan. Jamani. Sina wewe na yino Maroc. Kongo Kinshasa, Benin, Madagascar na Tanzania. Aha ngaho ubwo umuntu yakora makazi. Kongo Kinshasa. Kongo Kinshasa, Benin, Madagascar, Tanzania. Bon, na fata bene. Oya na. Akasha. Yes. Ariko ziko bene ari yo kaganga. Takarekareka. Bene. Madagascar. Aha. Ikareka siga. Takarekareka. Ikipe ya Christian Tsengisi hano ruguru Congo. Bene, aha ngaho irebyo sanga. Congo Kinshasa. Urege na Congo Kinshasa aho basa naho bameze nkaho bagenda basaza. Ko bari kigarura ntuze uyu bamwita ngukina. Yurutayeza mu GMS Mbokani. Akaba cyitabazwa amaginga ya ngayo umusore wabiciye bigacika muri 2010 ni ku myaka 10 ishize akonya ku mugaro mu cyiciro cy'igihugu ariko ikibazo cya Kongo ni cya kibazo cya instability nuko bango hari nawe hari kimwe badahamagara atari uko bashaka no se nka umusore ukina muri FC ni Sioni aha Kongo kugira ngo ijye ufite abakinyi benshi bafite double nationality Kongo kugira ngo rebe yaje ku murongo ni ikintu ko afite umuzi ko mu mishe se yiye kwifuza bavuga ko ngo bashaka ko bazana ramba oya bebe kana bonye abakinyi bazayirwa bakina muri ibintu by'ubudage babuka ni benshi cyane sinda hat-trick muri match narumiwe rega bana kapiteni ikipe y'igihugu ya Kongo akina mu budage ra Marcel Tisserand se akina mu budage ni akina urumva ni ikipe ifite abakinyi benshi ikibazo benshi ariko kubahuza kubahuza no kubona umusaruro hari n'aba barahamagawe ariko ukagira gute ugasanga nyine ngo bagiye ikibazo na fitra ukita byihurira eh bakanga kwirirwa baza nka musore nari nkomeje mu kanya kimwe muri Mazembe afite n'ikibazo na Mazembe rega bavuze ko ngo sura wagiye muri ni FC Sion cyangwa ni tanje no ari Young Boys ni mu Young Boys amavuza hera he ni Nairobi muri Kenya simureka ni Nairobi ni za bazahera yo no kujya yo kuri 31
hakaitaba match yindi y'abaganda ubwo niba nibuka neza zabirakije hakaitaba match yo gusya kwishyura kwishyura Kenya kuko numvira muri zaba mpera z'uyu mwaka umva ko bitoroshye nibyo nuko rero twe tukonje ku kibe gihugu yagarutse ariko turuvuga tutese haraza guhinduka iki mbere yuko urundi rugamba rutoroshye rukurikiraho kwezi kwa gatandatu ariko n'abarimo bagenda batanga komantari bava kujya n'impinduka mu bakinnyi harabo bireba nyirizi nabo ubwabo nubwo nahoze numva na hari navuga ati rwose nitubona ari ngombwa nibwo tuzasezera kuko arimva imbaraga n'ejo ndi yabitangaje kuri match ya Mozambique uvuga ati imbaraga ndacyazi ifite ariko burya ibyo abantu bavuga bishobora no gutuma umuntu yanasezera bavuga ahubwo by'ukuri uvuga ati abantu bakomeje kumvuga aho kuri byatuma byemera gusa wambwa ni kugusezera ko umuntu bituruka kuri nyiri ubwite ubundi byakagombye iyo umuntu yanze kugenda uramwirukana oya ntabwo amwirukana ahubwo ni wamuhamagara ahubwo ntabwo amuhamagara kuko ni wafatiye ngo Haruna wiyita kaganga nko wagize ibyago mashami akazamo bubyutse nubwo ndi umuntu atabyitega kuko hari abakinnyi basa nkaho baruta mashami mu national ubusanga we ashobora kuba bati ariko nko bashyize ubyutse akavuga ati ikipe ngiye kuyigosora nyi nyigosora inkuremo injonjori ase bora mashami yatinya Haruna mutinya mishyize bari abakinnyi ahubwo ndiye amwubaha nk'umukinnyi ufite captain nyinshi muri equipe nationale wagezeho 2006 nyine mukuru muri bagenzi be oya iyo respect kayimo bavugurure bafate Jacques Tuyisenge mu gihe gihari yagaragaye muri cane ko ashobora kuba yabakapitene wanagira nibyo yafashaho kurusha na Haruna twarabibonye kuko yayoboye ikipe muri cane ndavuga Jacques Tuyisenge biruta uko Haruna ziyobora aho yazijyanye ubwo rero izo comparison zawe nibyo twarabibonye asawe capitaine bareba abandi bantu bagenda bakurwamo hanyuma umutara arakoze kunyunganira ni Elia Meshake utajya amagara ni Meshake ukina muri Young Boys Young Boys yari muri ni mu Swiss mu Swiss Young Boys ubwo rero nibyo rero twadukomojeho kubijyanye na na ni ekipe y'igihugu ubwo tugenda tubigara ko mu minsi iri imbere ariko igihari ni uko ubwo abasore baraza bageze mu Rwanda bahise bajya mu kato bategereje ko babaha ibizamini cyangwa se ibisubizo bya Covid bagahita basubira muri famiye zabo ubwo bahita bajya no mu makirebe cyane cyane yaba bakina hano mu Rwanda hanyuma bakagira gute batangira gukora imyitozo mu gihe bahawe uburenganzira ariko n'abakina hanze y'u Rwanda nka Salomon we ngo ashaka kubatazanye na bagenzi bahubwo bafata indege yikomereza ajya muri iyo bita Urarutu FC hari muri Rumeniya harakina ubwo abandi nabonye baje ntibayanike nabo bakinnyi bakina hanze tujye twemera hari igihe batubeshya abandi rumwe iyo twajyaga tujya kureba nk'amavubi imyitozo ukareba no mu myitozo no muri match ukabona umuntu wavuye hanze koko yavuye hanze n'ikinyuranyo ukakibona ku myitozo ariko bo ari ku myitozo ari no mu kibuga urabibona ko ashobora kuba hari ukuntunga mu rusu abarushije ariko ukabura ikinyuranyo nyirisi no munsi ukareba Ange ukareba nawe Salomon ukabura ikinyuranyo cyenyewe koko cyakindi uvuga ngo uyu ari ku rundi rwego ndabona mu kibuga ukabona biragoye kubitandukanya ariko gusanye nubwo nukomeza bakihagararaho yes ubwo rero ku mavubi ndumva ari ibyo twaba dukomojeho twakikomeza ubwo n'andi makuru tuva ku bijyanye na equipe nationale amavubi rwose ni ibyo nta kindi kujyanye nanjye nduva rwose ari ibyo kitwa ruru ntacyo hanyuma dukomeje n'andi makuru tujye mu yindi mikino nyiri mu yindi mikino igitandukanye tumire gato kuri Tour du Rwanda ngira ngo nubwo aramwe bigarutseho bijyanye n'uko Tour du Rwanda uno mwaka izitabirwa n'abafana nubwo bagomba kuzakurikiza amabwiriza birumvikana yo kwindikiza ya Covid ariko ku mihanda bazaba bahari akaba rero ari amakuru dukesha igihe ngo nuko irushanwa birumvikana rizenguruka u Rwanda mu mukino w'amagare ryamaze kwemezwa mu nama ya minisitiri yabaye ku 15 z'ukwezi kwa gatatu birumvikana ko rizitabirwa n'abafana ababishinzwe ngo kuritegura bamenyesheje abafatanyabikorwa babo ko hari ingamba zizakurikizwa zirimo kwambara udupfukamunwa intera byibuze ya metero imwe hagati y'umuntu n'undi nubwo mbona cyo kintu kizagorana kubona nk'abantu magara agiye kuza ngo bashyiremo metero akenshi intera ya metero birikora ubwo wenda ni ukuzakoresha uburyo kumwe cy'amagare nuko agenda azenguruka cyaha ibyo n'ubundi uje no kwati mushyireho metero nuko abantu babonye ubwo kunda ahantu hari amakorosi ubwo atereho tujye turi benshi ariko metero babishatse yajyamo kubwo azakoresha n'ubundi aba youth volunteers baba taramu bafasha abantu nyine gushyira mu bikorwa zino ngamba zo kwindikira cyo cya covid ariko urumva no gusu amabwiriza azakurikizwa ariko abantu bazareba amaturudirwanda no mwaka ubwo binasa na turudo france byo kuko yabaye umwaka ushize kandi yari muri covid n'abantu barayira so byibuka mu mashuri akomeye yabaye umwaka ushize mu kuri wewe rwisi kandi harimo coronavirus nabwo yacaga nibintu cyane harakoga ni burayi no kwisi mu rusange kureba bishobora kuba byanategura corona champion y'umupira w'amaguru iramusigarutse hazamo bafana mu ma stade bakeya
amagare kubera ko ari agenda ku muhanda biroroshye amagare yo nta no kunira bwa bazana batinda umwanya munene urumva bagiye nyine eh no kugenda namwe gato nitaje na match iri bumara umwanya munene 190 hazamo no half time abantu bakajya ku kuri bara ubwo rero ni ibyo cyane tubigara ko bitudiri Rwanda tunabwira ko bidukundi ko tana twakakira murenzi president wa federation y'umukino w'amagare mu Rwanda ariko ahubwo ejo bura ntitwazakora debate turi mu bakinyi bahamagarwa amavubi rigara abantu bihishemo bihishe muri nasionali atajya ahamagara batashobora no kuzakina ahubwo twareba kandi akaba bize nayo katazakina iyi selection iherutse tukareba abakuye amanota menshi n'abakuye makeye cyangwa n'andi marasa menshi yakiyemo n'abahombiyemo tukaratinga bihishe mu mavubi twasanga n'abantu abungukiyemo mw'uyu muhamagaro ababonye amanota bakungukiramo none n'abahombi uyu munsi none guhora uhamagara utazakina n'umunsi wa rimwe erega burya iyo dukoze ranking tugahita babonye amanota menshi cyangwa se abungukiye muri no selection cyangwa se nino competition ni nka ranking nyine ubwo baje inyuma ni wowe barakubwiye ngo hari abantu bari aho ngaho akaba ari aho gusa kazandikwa muri misiyo gusa tu senyiza akaya ngo kubatekereza abo bantu ubu hari abantu babonye akagahembaza mu gikara cyane kandi atari zakina atarakinye atazanakina atanateganye nawe nawe ubwo abyiyumvamo ko nawe bizi ko atabona rege urumva ko ejo azaba ari hatari tuzabigira ko ariko byose ubwo tuzenda tuzaje ko yakuva muri no team abo bayoboze bande bose bagomba kuhanagura bakabita no bande bashya hari ndo no gomba kuvugurura kuvugurura se nta abandi bashya bari ariko amugani bandi bashya bari muravuga woze tondeka abarutareza mu batsinzi ibitego byinshi no mu Rwanda se zishize habwo ze n'umutaram yagiye ngira abambira ukurumva wenda nti abantu mwanya banzamo ariko mu bataka dufite bacu hano mu Rwanda tujye twibuka ko rega dufite n'ikibazo cy'abataka benshi dufite bakeya nti bakeya aratsinda ende police aratsinda yatsinze ibihe bitse se ufite nubwo ngo wenda Dominique usanga rero ufite ibigo byinshi muri police nuko Dominique wari bivuga ko Dominique watashye naje cyabitse ngo rero uwo oze niwe mwataka kuri ubu ngubu u Rwanda rufite muri champion hano mu Rwanda yego ufite wenyine kuko ari mu rukira mu mutwe wawe none se ubuze ari mu dufite aho muri championa ari mu ndi bahari none se nibusuye none se karasoma ubushize nibande barafite ibitego byinshi nta nyine nawe ba Britain abata nabo ngabo nyine nuko wenda bavuga ngo naba winga ariko naba ataka bitisha naba ari abataka nyine dufite ikibazo kandi usanga nyine kiragutse cy'abataka bakeye kwa inshuro imyaka itatu atakandagira mu kibuga oya wende icyo cyaba ari ikibazo ariko ntuvuge ngo na ngo yahabwa imyaka itatu ngo nta gitego kubera ko nabavuye muri iyo myaka nacyo nta gitego afite ushaka kuza ukanahicara ku ntebe ujya ushaka kuza mu rugo yego nawe mu ikipe y'igihugu ni intoranwa ni 23 ushaka kugenda ukicara ku ntebe kandi uri muri babandi beza kuva nta nisoni ufite cyangwa ubwoba ko ari aho n'abashobora kuziruka ariko wagize n'amahirwe none se tuvuye nk'umuzamu umuzamu uhamagarwa azi ko azagenda kurya benshi mu ikipe y'igihugu umwaka none ushinde ugataha nita tuvuge twa kuvuga mu ikipe y'igihugu tuve muri club kabuza arya benshi paka nyine imwe se tubishime nibyo reka turi kuvuga uyu munsi ariko bibore bibaho nyine nuko ngo abantu bose bajya abanze ntabwo se abanza ibyo ngibyo nibyo nuvuga ngo umuntu nibo mwicaje ku muri nationale akagenda akurira indege imyaka itatu nta no kwivugura no ngo abantu babone ko yateye n'imbere n'imibare ye yivugire ni ikibazo hari je wivuga utaha wa kwiparika mundi hari je ushaka kwivugura akajana ariko poste ukinaho ko bizi ko ari umuntu ukurusha n'arasubiza tugeze ko ari umuntu ubyemera rero reka ngo urugero reka ndemera ko ntakikora ngo ubize abantu ariko wakira kurusha umva reje reje nka champion iraje wari umukinyi yasubiza akantu kamwe kuri poste ya Zidane agikina nta musimbure bashyiragaho yabaga hari ariko none se ntabwo yivugururaga se umujyana cyane oya hari umuntu wivugura ziko zigera kindi we ntabwo yabaga yivugura se yabaga akakwicaza ntabwo se ashaka kuya kwicaza Zidane niwe mira testegene ko ari umuzamu w'umuhanga hano ku testegene ni umuzamu wa Barcelona none se yakuri birenze ibyo niwe yakora nuko uko ubyo azategeza niwe ari tayaringe abone gufata umwanya wanza muri equipe nationale y'abadage ariko ashatse none se bose hari nundi none bose bose bakora rero bakora oya reka mba urugero Oliver Kahn yari number 1 ariko Imana gahura avuga ati Jesus ndanamurusha mu mpamvu ariko mbereke ariko abandi bo baremera bakemera ko ati ndi nganza rwose ariko se amahirwe yabonye adasezera amahirwe ariko se Imana yabo yicare yazi yabonye ryaha 2026 nica twakemera 2026 rero nakoze nk'ubu ni byiza kuko nk'umunyezamu number 1 afite number 2 umutitisa ntiyabikubwira ariko ntekeza ko ari kwizera aziko mvuye kuri aha bari kumutitiza ndetse n'ikimenye imi karakteri wara zamvuye kuri zijya gusa nk'izakwizerwa ndavuga no mu kuguna mureba kurushana
kwizera kwizera ni umuhanga koko twese turabona ariko turacyafite dute suye umuntu w'ingurutsi uyu muntu wagera cyese nyine urumva harimo ko kantu ko katena sima mutari koko ariko nibura kamutitiza ariko uyu munsi ni gutumbira ngo baguhamagara ukina kuri kabiri utashaka kutitiza umburenga nabunaniwe nicyo nakubwiraga hari gihe nyine none subwo mukinyi akomeza ahamagarwa naho kugira ngo mpamagara umusimbura inshuro 20 namo na abundi murusha nahamagara nundi nanone ko umusimbura kugira ngo wa wundi turebe ko wese azi urimo kwirengagiza uri ko mupira uko byagenda kose igihuba abakurusha igihe 11 babanzamo n'abasimbura hari igihe umuntu azamura urwego twe publique tukabibona ariko tubona ko wa wundi nundi akiri kumanya akiri imbere y'imbere ntago bari gutekereza ko bazamwije mu mwizamu kazi Sukamwe nk'urugero by'umuyo reka tufate nka Yannick Mukunzi Yannick arimo twa twatangiye kuduta tuvuga tuti sabura ntakina mu mibyuko bya byiciro bya kangahe ubundi kwaruza mu bibwe rwate umuntu akina mu cyiciro cya gatatu imyaka 4 atanamanuka nibura ngo ajye mu cyakabiri ariko nibura hagire nka hano yahageze ahita kwereka ko abandi bose bikagorana reka nkwe nk'urugero rundi safe agize atya baba bamwicaje bazanye wundi udafunga baro aba yisubije umwanya we ana wishubije agerageza gukora ngo mwemeze ko bimurusha icyo rero tukeneye ni nakukapinga no hari imyanya dufite abantu ko kubona bari gupinga no kandi ukabona ko bizagora n'undi kubasinsura uyu munsi byagora uyu kina mu Bubiligi no kuba mu Bubiligi ukina mu Bubiligi Jihad kugira ngo abone umwanya za yagombye kuzabikorera cyane azakora bonus back kuvuga sinanze ko umuntu yasimbura hari n'umuntu ubukurusha ko kuka ni ikintu cyane kiyakira umuntu kabuze kutapfa kumuca ariko gira muri sport cyo bita personal best nawe kora abantu bavuge bati ko kuyu nirwo rwego rwo rwanyuma ariko zikurushwa n'umuntu nawe abantu bavuga bati po nawe ni maringaringa urumva utangiye kujya mu murongo uko bikose ikipe igomba kujya abantu kuburyo umuntu wabanda ukajya mu rwego kabiri kuri kwizera uri tanga umusaza reka nk'urugero urugero nk'uyu akakana kitwa harya ni Claude Claude gashatse kora bishoboka byose kakicaza rwabugira oya rwabugira kashaka yindi mango yindi kakamwicaza kakamushyira ahantu kakavuga ariko gazabihera he muri club ntabwo azabihera mu kinyo nje nicyo ndi kuvuga abakinyi ntibagende ngo biyakire bumve ko ari inganzwa za bagenzi babo icyo turacyemeranya rigaraje turacyemeranya ko ari umuntu ukora nubwo yakora gute akabizi ko ari umuntu umurushari uzajya ubanza akenshi iyo umutoza agize ashishoza iyo wakoze arijya kuzana pe oya se nk'ubu bapire nyine bari bwicaze Kaziyasi bagaho bizi ko Kaziyasi ari nomero imwe hariya babagaho bizi ariko barakoraga barakora cyane ariko bagaho bizi ko ari umuntu ubanza bagaho kompetisi nose Kaziyasi yafashe umwanya gute nuko ya profite ku mugabo ufunitse wamurushaga akenshi cyane mwiza ngo ntabwo ari poste twajya kujya impaka kuko mwiza ngo burya umutoza yagiye avuga ati nimero yanjye ya mbere ni uyu nguyu yaba aryamye yaba agize ate aba ari uzakora akajya mu mwiza kose mutabona ko muri national yacu icyo kintu kibamo ariko noneho kiba gisika reka mbaye nk'urugero kuko ngo umuntu agomba kugera ubu nka kimenye yari umunyeza muse tubona nimero mbere ya hano hantutse tubibona twese ko arimo ashita rwose ameze nk'umuntu uri kumanuka kumanga urumva ko bibaho ariko agakomeza guhamagarwa icyo cyane yagahinda korapu yega kora kora kibazo guhamagara nta kibazo umva watakaje umwanya nimero ya mbere noneho binagaragara utakino noneho niya kabiri ukabura yitaka ko nayo yayitakaje deja nimero ya mbere yayitakaje niya kabiri yagiye kuko ntamu yapfumurira hagati ya kwizera uyu munsi mwanyeza amabiri dufite ntabwo yabona mu mwanya kugeza ku ya gatatu hakora iki tuve kubya akomeza mu tatu niba bajya n'ubwose wa wundi rero uriya uwegeze kuba afite amahirwe yo gufata umwanya wa mbere kugira ngo yitekerezeho neza no kumukimbiza si yemera kuri selection yose niba ukoze selection ukavuga tu uyu numuzamu wa mbere yego uwa kabiri n'uyu nyine mugomba kugwa mu ntege uwa gatatu usanze ari uwo nguwo bitewe na repagezo kuko nta muntu nubwo kwa ngo uriya aba yanyishaje ubundi azagaruka niyo njyaga muri forume ziyasubira kuri nimero ya kabiri cyangwa se uyu ngo mbwira umuntu nka kimenye wemeye ko ari inganzwa ya kwizera navuye kure uwo muntu azafata umwanya wa mbere ati ariko n'ubundi yigeze kubikora yamaze kubyemera yigeze kubikora yigeze kubikora rero ntabwo byaba ari yigeze kubikora yigeze kubikora oya ubu nyina asa nkaho yahirimbye nyine bishaka kuba ngo kongera guhamagarwa uko mugabo cyo mwebwe no kumutari kubyumva ntabwo national yagombye kuba ikibanza cy'abantu bamwe ibyo ndabyumvira no kujana kubera ibyo bakoze kera uyu munsi batagishoboye bakoze ngo kuba kimenyeze ko nimero ya mbere ngakomeza hamagara nicyo cyo twavugaga kuri Alexander Arnold ngo kubera ko ngo haruna ngo yigeze kuba ngo icyo gihe yari uwa mbere ngo namara indi myaka tumuhinda imyaka itanu nanone y'impfabusa yaba muri karabu yari muri ekipe nasiyonali uko biri kose ntabwo umuntu ageramo inkovu z'imiringa nubwo ngo ni karenti fomu ibyo ni gukorwa ngubwo ariko yacuse iyo biri nyine icyo nemera kinababaje ni uko nk'ubungubu uravuga ngo uyu muntu bita umbonega fitina ari kuri kabiri ariko nta mukompetita afite niyo mpamvu natwe bitubabaza uko byagenda kose rero nta wundi muntu bahamagara ngo aze kumuha challenge kuko nawe hari nyine
ubwo ikibazo gifite abakinyi bandi bano baradubakira kuri kabiri batari kuzamura urwego cyose ndi kuvuga ariko kurande rumwe nanurwe n'icyo twavuga ngo nabo bari kubigerageza no kuvuga ngo bahabwe ayo mahirwe kuko nuvuga ngo niba uhamagaye reka ndebe nk'abantu bahamagaye ndatuvuge mu bushize bajye nko muri cyane tuvuge narakubwiye ngo ndeka mfate nka Umari mu izamu izamu twari turiretse ndebe umukinyi nka Faustin Usengimana eh Faustin sigameze neza no muri police abanzamo police abanzamo ushatse no muri handi hose yabanzamo ariko urumva aho ni yabanzamo ariko yaza kuri bench kuko ikipe yagira abanzamo watize ngenda nkwereka abantu eh byakomeranye tukajya nko hagati byakomeranye nka Jaber aba ni abantu baba muri national pour kwiberamo tu kugira ngo nawe wibonereza prime misiyo bayirye ariko mu byukuri ubona nta musada nta musada umuntu ubona ko nanazamo akajya mu kiboga byabari ibibazo ibine byo nagarukaga ku munsi wejo uvuga nti kanje nko mu bataka nabo nuwoze nuko mu bihakana ariko na ibaze nka oze yabivuze na mico abo ngabo bahamagarwa ngo umubare wuzure suko baje gusova ikipe nka mico ntajya hamagarwa se no muri cyane menye yaragiyeyo mico yari muri liste sinari ya cyane ariko uri baza yari yagiye ngo umubare w'abakinyi bajya muri cyane wuzure cyangwa yaragiye nko nk'intwaro ejo ngiye navuze ku kantu mvuga nti poste z'ingenzi hano mu gihugu twashingira twubaka andi mababa andi mashami y'izo poste abaziriho bakomeye nabahe ariko twaya tugasanga byibura twaza kubona ko ari umunyamanga kuri poste ikomeye mu ikipe y'igihugu wareba ugasanga niba tuvuga tuti hagati mu kibuga turasanga umukinnyi twari twemeje mu ikipe ya APR ku munani yaba ari bukuru tugasanga bukuru ntameze neza niyo yaba wenda afite umwana twabonye watsinze ibitego bine aho champion ari gezeho muri marine ugasanga nibwo akizongu nabanze yemeze kuko kuza mu ikipe y'igihugu ntabwo gukina match bisaba imyaka 40 ntabwo gukina match ni forume ishobora kuba sezo Frank Ribery mu gikombe cy'isuri na gatandatu yagiye ate ku kaburembe niyo mukinnyi wahamagaye mu ikipe y'igihugu Bufaransa atakinye match amikare n'imwe kubera iki kandi sezo yose muri Marseille none se ubundi uri umutoza ndavuze ndahamagara statistique n'umutoza w'ikipe y'igihugu wahamagaye n'ukuvuga ngo mu ikipe y'igihugu ntabwo nahamagara umukinnyi ko atazagira abaforume ko abantu bahagaze kanaka tuvuge niba mpamagaye umukinnyi mu ikipe y'igihugu sibyo umukinnyi agiyemo muri club champion imwe yakina umwe aravunitse undi aramusimbuye iminota 30 akinnye yitwaye neza ku wa gatatu wenda ukurikiyeho niwe wakinnye ku wa gatatu hari match y'ikipe y'igihugu uwo mukinnyi ugomba guhita umuhamagara kubera ko ngo abonye yitwaye neza ntabwo ari match imwe mbyumva nyine navugaga nti umukinnyi agomba gukonfirma niyo nenge ihari ubu ngubu yuko kuri ubu twirengageza yuko uko umupira wakwiye kuba ukorwa cyangwa se ukinwa siko bimeze turabona abakinnyi tutazi aho baturutse gute se dufite divisiyo ya mbere divisiyo ya kabiri ibyo ni ikindi kindi ibyo ni developu mu gihe mutwe turi kureba muri nasiyonari muri selekisiyo ndi kukubaza reka nari mpaye amazina menshi ariko reka ngaruke noneho mfatemo nk'abiri uyu munsi ufite Mico Justin ukina muri polisi arahamagarwa n'umwe cyane yari arimo ufashe Jaberi Manishimwe ariko yitwa naryo ukina muri APR abo ni abantu bahamagarwa muri nasiyonari ariko kuva bahamagarwamo nta mumaro bigeze bagira ntaho mwigeze mubona hari ikintu ari kumara niyo mpamvu ndumva ngo nk'aba ngaba niba ari aho ari ngwiza murongo kuki utazana wawe ndufite forumu niyo abakiri muto noneho rero reka tujye kuri ukamumotiva kuri poste ya Jaberi poste ya Jaberi muri APR tujye muri leta tujye no kwiyo oya tujye kwiyo poste tujye ku mayikipe yose duhamagara undi kintu tujye kwiyo poste zose icyo nange kurenzaho ni iki kuko bebe abandi bari aho ngaho urumva ashaka kutari bashaka kuba bamukonkira kuko ekipe nationale ushize hitwa panze ekipe y'imikino ine yasezeho yari igeze ese niba twarabonye umwe umuntu kuri uwo munsi kuko umutoza batabikora kavuga ati nubundi mico no kumwikorera pur kumwikorera Jaberi nubundi no kumujyana pur kumujyana nubundi ntazakina ntacyo nyine turebe none ukashyiramo umuntu kavuga uti uyu muntu ari we ntunge nk'umutoza nari narebye ndavuga nti ubwo wenda uri umutoza niba uyu musore wa Marine yaratanze yaratsinze ibitego bitatu agatanga na assist enye uwo muntu hagize n'ikibazo no mu kibuga yabikora kandi ibyo yabikoze akimyemo bari bahuye na Reyos na Kiyovu yahuyemo yari amakipe nka tatu yagorera yahuyemo na Sunrise nuvuga ngo yahuye koko nabona agapingane koko yahuye n'akazi ubwo nuvuga ngo ari uguhamagara ni ukuvuga ngo izina kuba ryarahamagawe kera ntabwo ryakagombye kuba garanti ko azakomeza guhamagarwa nasiyonari yagombye gukorerwa ndumva nicyo navuze mvuga ese ndi kwibaza nka Juriste Mico aho yicaye cyangwa uyu nari mvuze wundi ba Jaberi nge ntabwo ndi kwibaza ikintu babatekereza
usibye ko bageze amahirwe bakagira umutoza utashafaringa nk'uko ndi wambwiraga uyu wo mu Faransa yari makoreje ubundi akinyi match 3 mu mikino 8 ariko akorejemo abakinyi barenga yagiye hari no ashyiramo bwa mbere no hamagara bwa mbere n'icyo nge navugaga ariko nyine kugira ngo bira bintu z'ikintu byavuze byahabyeretse umuntu wese ukora ko ashobora no kubona umwanya muri national ariko nta muntu wakatishije ariko byereka no hariko umwanya wo gomba kutsimbararaho kabikorera si garanti agakomeza gashimangira yuko azahamagara bagakina yego akomeza guhamagarwa ntabwo ari garanti ni time bagukuramo wenda tunavugaga tunabisozaho nuko ntago wenda umuntu yakibanda ku mazina runaka icyo igihari ku bwo ikipe nationale itandukanye n'ama club nyine niyo mpamvu na Saudi Geta siga anodi urahamagara abantu bose bitewe nuko nyine bafite forme kuko niyo mpamvu nyine bamwita umuselectioner mu tuzo ya ikipe nationale ubwo rero byumvikane yuko champion aho bigeze cyo tureba nyine atoranya bitewe n'afite forme ubwo niki twasoreza turi kumwe na Nzuri business group zikari bo baranga imitungo burya itimukanwa nk'amazu gwera ku miliyoni 5 muri Kigali ikibanza gwera ku miliyoni 1 n'igice rwose muri Nzuri barakiguha Nzuri akadomorawa yini website yabo icyo Nzuri itandukanye n'abandi nuko igufasha kugura ahantu hatari mu manegeka ibyo kose mu bimenye Nzuri muri abantu babagabo nimero yabo ni 0 7 8 2 4 8 3 7 9 7 turi kumwe rero na Vodi iyi Vodi abantu bose bamaze kuvivura ni Voduka ivanze na Inaji Vodi isubiremo ni Voduka ivanze na Inaji ifite 18 kuri concentration uva kwengetse iri muri kaneti itera imbaraga mu mubiri abantu bayinyweye ku buryo iha umunezero mu by'ukuri abantu bagisangiye yengwa na Vodi yo mu Budage hari n'amahu abayizana ubwo ni New Hope nabo bazana amahu imwikorana na Real Madrid yengerwa muri Espagne maze imyaka n'imyaniko iyi mahu ikagendana na yo bita link in link energy drink bazanye link energy drink uzayinywe urebe ni energy ni energy nayo yengerwa muri Espagne hari n'amahu nyine nayizana na New Hope ikaba ikoze ni energy ariko irimo apple and melon pomme na watermelon ni bari kuna Kinyarwanda cyayo ubyo watermelon Kinyarwanda cyayo Vodi na mahu na link energy drink imwe ni inzoga indi ni yifuro indi kaba Voduka maze na energy byose bizanwa na New Hope muhamagara iyi nimero kugira ngo bazibazanira aho muri ba supplying mu gihugu hose imodoka zawe zihora nk'imirabyo z'inyanyagira zinyuranamo 0 7 1 7 3 Yes, reka tuvuge akaruhuko gato tugaruke mu kanya. Volleyball birumvikana muri Afurika ryamaze kwimura imikino ya Champions League mu bakobwa ubwo ndavuga amatariki yariteganyijwe mu kwezi kwa gatanu ariko bayigije imbere gatoya izatumya ku 19 z'ukwezi kwa kane isozwe ku ya mbere kw'ukwezi kwa gatanu izabera hari Susse mu gihugu cya Tunisia abagabo boneje ubundi n'ubundi bazaba batangira bazatangira ku 16 z'ukwezi kwa gatanu kwa kane nabo basoze kuri 28 z'ukwezi kwa gatanu kwa kane anabori bazakina isusi mu gihugu cyaki Tunisia hanyuma tunasoza tubabwire ko ikipe ya Rwanda Revenue Authority yamaze gusinyisha abakinnyi ba ngo ni mu bakobwa ariko barimo bane barimo Fiete uzamukunda ni Libero wakinaga muri Ruhango ndetse na Louise Muhoza wakinaga muri UTB akaza ndetse no bita Habiba Namara wakinaga muri Nkumba University ndetse na Dina Okero kuva mu ikipe ya Uganda Christian University Nawe kandi bashya bino ikipe hanyuma tujye hanze rero yu baje gukina shampiyona cyangwa gusohokana n'ikipe kandi itazasohoka azasohoka mu bakobwa iyo ni Rwanda Revenue mvuze ariko mu bakobwa azasohoka UTB Rwanda Revenue sani yasenyutse mu ino minsi kandi mbona ari kuzana abandi bantu nanjye ubwo ndikwibaza ko bagiye kuvugurura kuko mu minsi urabona ko ikipe ya UTB yarajira abaganza rwose yarabije neza asohoka buriya UTB mu bakobwa azajyana n'ikipe ya PL ubwo rero witwa Mbanza Sylvestre aba yumva ko strategy yari nshyashya haje abandi bantu Yes, hanyuma turi muri Afurika tuvuga ko hari abatoza bamaze kwirukanwa bitewe na zino qualifications z'igikombe cya Afurika batitwayemo neza bayobowe n'umutoza twavuze Claude Leroy mu minsi yashize ariko na muri Afurika y'epfo bamaze kwirukanwa umutoza w'ikipe y'igihugu y'Afurika y'epfo yitwa Morefi Nseki ngombwa bamubirinde rwose nkuko Safa yabitangaje ku munsi w'ejo ntabwo bajya kuvuga ngo urumva ngo yari yihanganye ngo umuntu wanganyije na Ghana ngo yirukanwe ngo Sudani ngo kumutsinda ngo nuko bari mu rugo ibyo ntabwo babireba no Mozambique nabo bamwirukanye ariko Mozambique nari no kumukubita inshyi ikipe ya Mozambique wabonye ukuntu yaje akayiparika hano ifite intwaro za katumye atsinda Amavubi ngira ngo mwarabibonye yakoze ibara wabonye nkwa mutara umeze nka rage wabo ukina wambaye nume 20 uca ku mpande n'uburyo gakinisha iminota 20 yanyu amaze kurya igitego rebo no kapiteni rebo nuko ngo afite intwaro za gakoze afite umwe mu bataka bakomeye ariko akinisha nabo ngo uyu muri Simba Luis Mixon nuko ngo uriya mutoza
nababeshye n'umwe matoza sino bagwe cyaje se biri bitri no mukintu taraba n'umwe matoza utakwifuza ko yanatoza nk'amavuye no ugira ko ndabaje bavuga abatoza bamuhambije rero bamwirukanye rwose bamuhambirije gusa nahoze ndeba hariya nyuma y'umukino Cap Vert atsindagamo Mozambique president wa federation witwa Faisal yarirutse batamu itangazamo ko bitamuhati ibibazo yasohotse yirukanka yitajya mu modoka ahita agenda bakaba ati umuntu batwara ko Safa yasohotse mu ndege afite igikombe agana itangazamo ko ngo rimuvugishe none nyuma y'insinzwi arirutse no ministre no umunyamabanga ufite sport mu nshingano ze ara muri witwa Mendes aravuga ati ibi ngibi nshamama maboko aho ati niba nta kwitoza ngo dukine byarutwa no kuba twabyihorera niyo magambo yatangaje gute no kuvuga ngo nyuma yo gutsindwa ati ntawo turimo tugana ngo kubera iki avuga ati niba nta kwitegura ati niba nta kwitegura guhari ngo amakipe yitoze ajye guhatana ati byatwe no ko baba basabye ko bahagarika kwitabira imikino mpuzamahanga rero hano uyu mu perezida wa Safa cyangwa se federasiyo y'umupira w'amaguru muri Sudan muri Mozambique nane namupinze nuko bakinye bataje nuko byo koko yakinye dafite bakinye bari urumva burya umutoza ni umuntu ushobora gutanga ibisubizo mu bibazo bihari muri federasiyo harakamenya uko byitwaramo ndakubwiye ngo yaza kuba ya kipe ya Mozambique ari tuhinduranyije twe Mozambique abantu bari kuba bavuga ngo urumva ngo ya ngo bihanganire Goncalves ngo kuko ngo abakinyi bo hanze muri zarire ntibari baje ibyo ngibyitangazamakuru ryo mu Rwanda rya sport ryari ko ari byo twarimo turirimba tutiyo baze ibyo twari ko turirimba reka twebwe turwarayobye atiyo baza bari kubikora tubwo se uti kuki ararenganye ni watumye covid iza hano kandi ubwo umutoza agomba kuzana insinzi nta bindi mwagombye kuvugana na Rwanda National yatwihutira none urata irimo kudusiga urovuze guki nengiye kuvuga ko ikiganiro n'itangazamakuru cyo gusezerera uyu mu referensi wa South Africa president wa federation yabo Danny Jordan ntago yakitabiriye ahubwo yaje kudelegating yaje kohereza intumwa ye yitwa Mureka ndetse n'iyitwa Tebego Montare akaba ari nawe muyobozi muri komite executive ya federation yabo ya South Africa ya hanyuma ikipe si turacyabura ikipe imwe muri Afrika mu bihugu bizita bikombe cya Afrika kuko ni 23 bimaze kuboneka ariko wabonye ko ejo CAF yamaze gutanga umwanzuro kuri ya Manchester Leone na Bene aho bameze kwemeza ko nyine match zasubirwamo izakinwa ku yindi tariki ya FIFA kwa gatandatu mu kwezi kwa gatandatu nihurizo ku ikipe y'igihugu ya Bene kuko izaba ifite indi mikino ibiri harimo jeje gikombe cy'isi ariko Grosse Leone kuko yasezerewe shaka kuvuga ati Evan tageti kuko bose biracyashoboka no kwizirika kuri Bene nubwo Bene ari ifite amahirwe menshi yo kunganya na so Sierra Leone yatangaza ko ishaka kuyajurira kino ki cyemeza nayo ishaka nayo kujurira ariko South Africa nayo batangiye kuvuga abatoza bashobora kuba bafata ikipe y'igihugu ya Afurika y'Epfo barimo bavugamo Pitso Mosimane ko yaba yagaruka avuye muri Arahiri ndetse n'itwa Gavin Hunt usanzwe atoza Kaizer Chiefs yaho mu gihugu n'ubundi hanyuma muri Uganda baratangiye ikintu kwishyura buriya faze turi mu champion yaho ntabwo se ntibakinyeje ejo ni umunsi ku ya mbere ejo barakinye hamwe na K&M Sports iduka rya mbere mu bijyanye n'imyenda ya siporo ariko ya nibwo mu Rwanda bya original kandi barangura iburayi ibikoresho byose bya siporo amatriningi ama suppresse meza amajezi amatriningi abona bakinyi bambaye bari kuri bande tuje ibikoresho bivuye iburayi bya siporo tubyuba biba binasa neza niyo nagikozeho wabona n'uyu muntu yambaye kwize hirya uti wana ko yambaye ibintu biri origine nabagabo cyane kandi mu rero niyo babizana hano mu Rwanda ateganye n'iri ateruka pi Rwanda kamabuye nkomeza gukangura abantu uri ko guhahira kuri interineti gumaho akadomo com hahiraho ibintu bikugera iwawe nta kibazo utiriwe utumwanya wawe gumaho akadomo com nta risque ugiyemo ugeze inyuranye yes phone nabo baratubwira bati ngwino tuguhe telefone nziza ya Tecno umupyatu kabisa ishya hirya City Plaza n'iryo duka riba mujye mariho mugura nta nubwo bo baguhana garanti y'umwaka telefone ushobora kuyigura handi wajya muri telefone ugasanga bagukureho nk'ibihumbi 10 kandi ari bafite original magaze bricoteque nabo bati muze tubahe ibikoresho by'ubwubatsi nk'amakaro ama lavabo ama toilette cyangwa se ibikoresho byo muzu nk'amafiriko bivuye mu Butaliyani bafite ishamara kwanda hafi kuraza kugiremera ku gisimenti hafi no kwandora hanyuma dusoza iburayi nuko mu mishinyo yabaye ntabwo tuvuga yose turavuga ingenzi habaye gutungurana kuri match yabahuje ikipe y'igihugu y'Abadage na Macedonia uzi ko Macedonia yatsinda Abadage kuri kimwe
Mhm. Cyane. Hayikubise rwose pe. Macedonia. Macedonia hariya umutaramo akina, aya nta muntu wakinara. Rwatubyaye se wakina muri Macedonia. Muri za Macedonia. Ubwo baga no mukinyi umuhanga witwa bari Pandev. Eh. Goran Pandev. Bibiri kuri kimwe Pandev. Eh. Goran Pandev. Bibiri kuri kimwe Pandev. Eh. Goran Pandev. Bibiri kuri kimwe Pandev. Eh. Goran Pandev. Bibiri kuri kimwe